numva avuga ngo Belgique gutyo yaba yerekeje mu Bubiligi. Belgique ninde wikubwiye? Urebe kuri statiye uraza kubibonaho hari ahantu ari mu ndege yanditseho Belgique. Oya ntabwo yanditseho iryo jambo yarivuze ngo Belgique ukuntu sinzi nabyumvishe mu kanya muri Kono mu ndirimbo ya Maririmba ari mu ndege Belgique nta birimo. Musaza wampamagara wabyumvise yavuze ngo nandikiraga Rusagara message zigasomwa na Mutesi atari Rusagara nta uhari ari muri Amerika siko yavuze inde Musaza we wemba siko yavuze ngo wewe wandikiraga ngo reka ko ngo na message wandikiraga Rusagara zose zagiraga kuri Mutesi tukazibona uzi ko ari Rusagara zigezeho kandi zigeze kuri Mutesi. Ako kantu nago nigeze nkumva ikintu numvishe ngo Rusagara yigeze kukwiyama. Oya ntabwo yanyiyabise kandi kuri social media ko atajya kuri social media. Ako kantu nakumvishe muri kuvugana kuko nandi mu byanje ariko ahubwo uvagiye nkubwira nigeze guhamagara Rusagara kuvugana na Rusagara bisanzwe yitabwa na Mutesi urabyumva neza Mutesi asubiza voice note kuri voice note aramwe ngo Pastor Koro ngo Rusagara mwohereze voice note ntabwo ari hafi ari busy wabyumvise nago ugira ubwoba bw'uburakari bwa famille ya Mutesi kuko mukanyo hamagawe n'umusaza we ararakaye byamubabaje banza wumve bagti uko ariko kose nago afite mu mutima nago yishimye bagti yes ntabwo ari jewe genda ntanga ibitekerezo nkuko abandi babitanga niba arakaye nabanza arakazwe na Juste batumye muri social media kubavugira yuko Mutesi afite umwana yabyaranye na Rusagara hari abajemo babavugizi be umwe muri bo anemeza yuko Pastor Mutesi afite umwana uwitwa Pastor Juste cyo kiganiro gitanze ku Gasaro TV kwa Sandrine ninde wavuze gutyo Juste yavuze Hakizimana Juste utuye irunda za Gihara yavuze ko Pastor Mutesi ngo afite umwana yabyaranye na Rusagara nyakwigendera ahangaha ahubwo tukababaza bo bwabo iyo batuma umuvugizi ngo azabavugire ngo Mutesi afite umwana wese uyu mwana koko tutabona hanze ese wewe nk'umuntu uduhereza amakuru buri munsi yego Mutesi uyo mwana aramufite inzoga zari zirimo ntazari zirimo shaka ko zayenda ziri mu kindi gihanda ariko aho nari indi gihari nabona gari gukora fanta none se mu kindi gihande aho sibihagije pastor Apollo kuri umukristo none se urabona burabukwe umva burabukwe bwari bw'abakristo yego iyo ukora bw'abakristo ntago bafata inzoga ngo bazishyira imbere abazinywa bajyana inyuma kamarade waba umuzi wa ukweri time kamarade yarahari ndamuzi ko yemeza yuko inzoga zari zihari birashoboka kuko we yari mu bantu bashinzwe kwinjiza abantu urumva no nimba n'abazinywa igenda agiye abashyira ahantu zari ziri Claude biravugwa ko urimo kurwanya Mutesi umufitiye ishari twapfikise yakwimye ikiganiro ajya kugitanga kwa Sabe ahangaha niho ikibazo kiri inyuma y'ibi byose ngo wakomeje gukurikirana ibintu bya Mutesi ukomeza gutanga updates nyinshi ariko no gusenya Mutesi umufitiye ishari nago mukunda hari ikibazo hagati yawe na Mutesi iki kibazo ni ikihe Pastor Claude muri uwo mugoro bari muri iryo joro hari na nijoro abakameramani barahiriwe baragogera baravuga bati natwe turashaka gutanga amakuru atari himbeho adafite ivumbi turashaka kugaragaza ishati y'umweru itarimo ikizinga bagiti unasikia hanyuma rero sinzi ukuntu ngo bakameye ukuntu umukobwa ngo niba ari ibintu nk'ibyo kibero ngo bakamera n'inzoga n'ibiki uwo munsi w'ubukwe cyangwa n'undi munsi utandukanye iryo joro hari saa 3 z'ijoro okay urabyumva neza abakameramani birirwanye umunsi wose babakamera babireba bagatambutsa ibiganiro kuri Bahoka TV bakabya prodinga nkunda gospel ka prodinga urugendo ruka prodinga urugendo rwo bahise bari bikuzaho ako kanya immediately uwo munsi n'impanuro TV hanyuma noneho tukagaruka rero sasa barangije barabafata abanyamakuru kameramanis bamwe barabakubita ninde wabafashe ninde wabakubise urumva ubazi ni Pastor Mutesi yes mumeze gute ndakeka ko mumeze fresh kabisa uyu munsi nago turi butinde akakanya turi kumwe na
Pastor Niyonzima Claude. Reka tumuhe ikaze muri ibi biganiro maze tuganira ni byinshi cyane birimo gutrendinga this time. Naje kwiyenza kwa Pastor Claude. Bimeze gute papa? Salama. Isheri uraza kumuvugisha mu kanya. Ujye umuha kanya atuze kwanza. Nani wanasoma? Bakti, ukobye. Niko fresh. Habari ya masiku. Safi sana. Ujambo? Si jambo kabisa. Sejo muri turi mu kiganiro kwa Sarongo. Arakasa mutwe. Turi mu kiganiro cya Kasongo. Sasa Claude, uyu munsi naje nje sinshaka ko tujye mu bintu byinshi. Yego. All in all, ibintu byinshi birimo kuvugwa cyane kuri family ya Mutesi. Mutesi yari ifite umugabo mukunzi none biza kurangira umukunzi we yitabye Imana. Yego. Ariko byinshi cyane urabizi kandi wagiye unabisobanura. Tunyuze muri make yabyagenze gute kwitaba Imana ku musheri cyangwa umukunzi wa Mutesi. No umupastor mugenzi wawe. Bwana Bagiti rero ndumva twagize gutya kuwa gatanu w'icyumweru cyashize atari iki cyejo bundi. Tubona tugiye tubona za message z'abantu bo muri Amerika bamwe bati wa mugabo wa mufiance wa Mutesi yitabye Imana yavuye mu mubiri. Tugiye tubona ifoto ye iraje ubu hari mu masaa 4 za ninjoro mu ijoro ryo kuwa gatanu rishyira kuwa gatandatu. Hanyuma bigeze saa 5 n'igice z'ijoro tubona kuri stati ya Mutesi yanditseho ngo rest in peace my love my husband. Iruhukire mu mahoro umukunzi wanje cyangwa umugabo wanje. Mpamagara Pastor Mutesi ndamubwira nti komera, ndabona iyo mbonye ndabona atari byiza, ibyo numvise ndabona atari byiza. Aravuga ngo tuzavugana ejo Pastor. Hanyuma bintu bitangira ku kanya tumaze kumva makuru rero yuko tumaze kumva makuru adashimishije twahise dukora inkuru n'uwitwa Kwizera w'Urugendo TV. Ako kanya twakoze inkuru yo kuri telefone twahise turekura ikiganiro muri iryo joro. Muvuga iki? Tuvuga ko nyakwigendera Rusagara Diedona yavuye mu mubiri. Bas hanyuma Rusagara Diodone mwari muziranye? Yego nari muzi akiri no mu Rwanda aririmba muri korali Hosiana. Kuko icyo gihe nari ntuye yewe aho bita mu cya hafi. Mutesi muraziranye? Ndamuzi. Muziranye gute? Mutesi tuziranye kuva mu mwaka wa 2002, mwaka w'ibihumbi 2002 niho tuziranye. Ubwo urumva ni imyaka ibaye 20 n'ingahe. Yaragukoresheje ngo yaguhaye n'akazi cyangwa niwe wamuhaye akazi? Nige wakamuhaye. Akahe? Hari aho twabanje gukorana tuyoborwa n'ikigo runaka n'umudirecteur runaka, ariko mu nyuma nanjye twaje gukorana ari jewe my boss wa Mutesi. Niwe wari boss wa Mutesi? Nari mfite company ya cleaning services. Mutesi yari umukoreraga ku Gisimenti. Urabona kano gataje kari nyuma yo kwa Ndori, niho muri nivo ya kabiri niho nagira. Icyo gihe Mutesi nawe ninde wari umupasiteri? Nta dumwe. Mwese mwari mukira abapagani? Hoya ntabwo twara abapagani, twara abakristo. Ariko nta numwe wari umupasiteri? Hoya nta numwe wari. Uyu munsi Claude afite ihe title? Ni pastor. Ni pastor? Yes. Nagwa ari bishop? Hoya sindi bishop. Kandi ubundi sindi bishop, sindi apotre. The reverend pastor. Nice cyane. Witabiye ikiriyo cya Mutesi umunsi wa mbere, mumaze kumva ayo makuru ko umugabo we yitabye Imana? Ya nagiye ari umugabo yitabye Imana ariko wa gatanu njye yari ku cyumweru. Kuko ku Isimbi TV bari bavuze ko ari ikiriyo, agomba kubera ikiriyo abakeneye kujyayo mu kiriyo bashyiraho bavuga ko bahamagara Mutesi. Hanyuma nanjye nagiye ari ku cyumweru, ngezeyo ariko nasanze atari ikiriyo, ko ari ugusura nyine Mutesi, kuko urumva ahantu habaye ikiriyo haba hari igishito cy'umuriro, abantu bacanye umuriro mwese murabizi. Nta muriro wari uhari, hari nk'abantu nka
bagera nko kuri hagati ya 25 na 30. Mutesi nk'umugore cyangwa umumama wabuze umugabo byaramubabaje mu by'ukuri ibyamubayeho kuba yapfushije umugabo cyangwa umukunzi we. Ibi bintu byaramubabaje atanga ikiganiro kwa Sabe. Yego. Amaze gutanga icyo kiganiro hajemo story nyinshi cyane zirimo kuvuga ese kubera iki bla bla bla. Wowe wabyakiriye gute nka pastor nk'umukozi w'Imana mugenzi wawe yagize ibyago nk'ibyo ngibyo? Hazamo story zirimo kwibaza ese ni gute umugabo wa pastor Mutesi yitabye Imana ibici byose pastor ngo umugabo wa Mutesi yarafite undi mugore muri Amerika bafitanye n'abana bakuru bla bla bla. Hajemo ibintu byinshi. Ibi ngibi ni iki wabitubwiraho? Nibyo koko mu mwaka w'ibihumbi 2022 nibwo numvise ko Rusagara Dieudonné nyakwigendera yakundanye na Mutesi. Hanyuma biza gutyo haza kuzamo umwaka unasoza hazamo intambara za social media. Harimo witwa Pastor Justin utuye Irunda muri Kamonyi avuga ko Mutesi adakwiriye, ko Mutesi ibyo ari ibyaha by'ubusambanyi, nta pastoro ushaka inshuro zingahe, 1 2 3. Hazamo witwa Kamarade nawe n'umustare, hazamo ibyo byakorerwaga kuri channel yitwa Impemburo TV witwa Vitari. So ibyo byose rero biza ku trendinga. Muri icyo gihe ndabyibuka neza bavuga ko Mutesi adakwiriye gushaka umugabo wa kangahe, ko nta mugore ushaka kangahe, pastor ushaka kangahe, ndetse icyo gihe nanjye ndamushyigikira. Iyo kangahe ni kangahe? 1 2 3 mu byemewe n'amategeko tuzi ni 2. Uwa gatatu yaragiye kuba uyu nguyu Rusagara. Okay. Komeza story yawe nta kibazo. So rero Rusagara twaranavuganyeho nyakwigendera. Tuyeze tunavuganaho, hanyuma birakomeza rero birakomeza, urukundo rwabo rwarakomeje. Urumva Mutesi yamenyanye na Rusagara nyuma y'umugabo wa kabiri witwaga Claude Rugano. Rugano niwe yari umugabo wa kabiri. Nyuma yaho rero Mutesi nibwo yakundanye na Rusagara. Rusagara yimura Mutesi aho yari atuye mu Miduha, amujyana mu nzu i Masaka. Amujyana mu nzu Masaka kumukodeshereza Masaka. Then nyuma yaho rero icyakurikiye babaye mu rukundo. Nyuma Rusagara yaje no gufata irembo, ariko mbere yuko Mutesi ajya i Masaka, Rusagara yari yamaze gufata irembo, ari nabwo yahise ajyana Mutesi i Masaka. Afata irembo aranakwa. Ariko ntibagiye mu mategeko, ntibagiye mu nzu y'Imana, nta dote yabaye. Habaye babasaza nk'abangahe n'abadamu, icyo bita gufata irembo twese turakize nk'Abanyarwanda. Hanyuma ahita baha n'inkwana arakwa. Bivuze iki rero? Bivuze ngo yari muri process zo kugira ngo umwe abo umugore wundi undi abo umugabo wundi. Okay. Yes, so Claude, iyi story ya Mutesi wayikurikiranye cyane. Hari n'ibindi numvishe uri kuvuga kubijyanye na inyuma y'urupfu rwa arya ni Rusagara. Inyuma y'urupfu rwe yego hajemo story y'ubukwe mu rugo kwa Mutesi. Yego. Ibi byo bimeze gute? Story y'ubukwe ni ibintu twibajije tuti umudamu watangaje ko Rusagara ari umugabo wiwe, agatangaza kapfakaye, ni gute ashyingira umukobwa bereye nyirasenge. Impamvu mwita nyirasenge kuko abantu baravuze ngo si umukobwa wa Mutesi, ariko je mvuganye na musaza wa Mutesi, musaza wa Mutesi yavuze kari nyirarume uwo mukobwa. Ubwo Mutesi si nyirasenge? Siko bimeze bagti? Ego. Siko bimeze? Yes. Je mvugana na musaza wa Mutesi. Yanyibwire ko umwana washingiwe ari amubereye nyirarume ari mwishywa we. Mwavuganye ryari? Uyu munsi ni kwa kangahe? Uyu munsi ni kwa kane. Uyu munsi ni kwa kane. Yeah. Kwa kane. Uyu munsi ni kwa kane nibyo. Hanyuma ubwo rero nibwo yambwiye ko
umukobwa washyingiwe ari mwishywa we akaba nyirasenge, Mutesi akaba nyirasenge w'uwo mukobwa. Aha rero tukibaza ni gute Mutesi yashyingiza mwisengeza nawe kandi na invitation ni Mutesi wazitanze, hariho ni nimero za Mutesi, ariko kandi yavuze ko umugabo we ari we umudugudu n'isibo i Masaka bamuzi. Aha turi mu kintu cyitwa umuco niki, abantu batagira ngo turimo turibasira, turimo turagira ngo oya, turi mu bintu byitwa imyemerere n'umuco w'Abanyarwanda. Umugabo wawe yapfuye ari muri morgue, habaye ubukwe bw'umwana wabaga mu muryango ubereye nyirasenge. Ibi nabivuga mbikuye ko musaza wa Mutesi yavuze ngo ni nyirarume w'uwo mukobwa washatse. Okay, ari wende yitwa Wemba Claude. Turitiranwa Claude. Hanyuma ibi tukabyiba abantu benshi bari banazi ko ari umwana wabaga mu rugo kwa Mutesi gusa, ariko noneho twamenye ko ari mwishywa, ari mwisengeneza wa Mutesi, akaba mwishywa wa musaza wa Mutesi, kuko musaza wa Mutesi abyivugira. Ibyo rero bishobora kudutera kwibaza bagiti Claude ni gute nshobora gupfa hari umwana uri mu rugo tureze wo muri famiye, hanyuma mu gihe nkiri muri morgue n'urugero natanze sindutange no kuri bagiti cya kubandi, yanjye ndi umuntu ndwitangeho. Hanyuma umugore agakinagira ati ngiye gukoresha ubukwe bw'umwana wacu wo muri famiye. Urumva aho niho dushobora kwibaza. Noneho ikibabajiro cyaje muri iki, urumva Mutesi yari kwigumira mu rugo nk'umuntu wibereye mu gahinda k'umugabo we yise umugabo we. Mu bitekerezo byawe cyangwa mu nama zawe? Mu nama zanjye n'ibitekerezo byanjye, ariko ndibwira ko hari n'abandi tuza kuba tubisangiye batari bakeya. Hari n'abandi dushobora kubisangira batari bakeya. Ntushobora gusiga umugabo, gusiga ikiziga cy'umugabo mu bitaro, hanyuma ngo ujye ku bukwe bw'umunezero bw'abantu banywa bagasinda bakarwana. Icyo kintu cyumvise bigeze mu masaha ya 4 z'ijoro, chano yitwa Bohoka TV na chano yitwa Agape TV na Nkunda Gospel, zose umva kari chano ziyobokamana. Izo ni chano Mutesi yakonaga gutambutsa ibiganiro. Bigeze mu masaha ya nijoro, abakameramani babonye ibikorwa bitakabaye bikorerwa mu bukwe bwa Pastor Mutesi. Barakamera uko amakuru tuyifitiye. Mwabyumvise? Noneho abahungu barimo bibisumizi bihuse bahita babafata, bamwe bararwana, umwe bamucapa icyitwa urushyi, ashobora kuzaruvurirwa na se ashika cyangwa se Kanombe mu kimwe. Urumva? Noneho ariko reka twe kubara inkuru ntuze nabyo birafasha. Banzo dusobanure mu gihe urimo gushaka. Banzureke. Iravuga yuko ngo wagiye gukamera mu bukwe bw'umukobwa Pastor Mutesi yari yashingiye. Hanyuma ngo ako kanya muri ayo masaha ngo hari n'inzoga, abantu banyweye basinze, ngo baza kugira ubwoba yuko abakameramani mwakameye inzoga. Nawe nabaretse rero zo mu bukwe bwo kwa Pastor Mutesi, ndetse ngo hari n'umukobwa umwe mu bakameramani, ariko si wowe, ngo yakameye ikibero cy'umukobwa mu bari bambariye umukobwa witwa Queen Barikeni wo kwa Pastor Mutesi muri ubwo bukwe. Ibyo bintu byaba ari ukuri? Yego. Uwo muntu yagufashe n'amajwi ahagaze aho ngaho, uburyo usobanura, uburyo uhamagawe, bavuze ngo wowe ngo ngo niwe ngo bavuze ngo barekure ngo cyangwa ngo nuwundi, hanyuma uravuga ngo nigiye ngo nukuri, ngo mfite umudamu, ngo mfite umwana, ngo biki, kandi we yari yabanje kumenya ko yarazi kuri umusore, ngo yamenye kuri umugabo bimenyera aho ngaho. Pozinga gatoya uretse ukomeza iyo story tuyikomeza ngaho. Ariko muri iyo pose no wait iyo pose nakubwiye impamvu nakubwiye ngo ufate pose kwanza. Niki cyangwa nihe source y'amakuru wari wabonye kugira ngo mubaze ibyo byose, kuko wamubazaga nk'umuntu uzi neza cyangwa wari wibereye kuri field
kuri field yes ariko nkuko bizi bagiti yeah YouTube twicara kuri YouTube kuri kamera dufite icyo tubwira abantu mucyo tubwira abantu Pastor Mutesi birashoboka yuko birumvikana hari habaye mukabwibwi ninjoro hanyuma abantu muganira inyuma ya kamera ntabwo tubakeneye rero ibyo biganiro urumva bagiti bwari bubaye mukabwibwi ninjoro aho abakameramani bahageze ku manywa barinjira urumva nkunda gospel bohoka TV agape TV urugendo TV impanuro TV abo bose bari bahari urumva oya uw'impanuro bamwangiye kwinjira bemerera urugendo TV witwa Kwizera umukameramani w'urugendo TV witwa Kwizera noneho abo bose navuze bari bamaze kwinjira hanjamo n'uwitwa Paul Misigaro ariwe uyu tuvuganye uyu Paul Misigaro yari yagiye gukamerera cano ya Pastor Mutesi yitwa Gira Neza TV n'undi mudamu umwe wigeze gutambutsa ikiganiro kuri cano ya niba ari Simbi TV wigeze kujya kuvuza umwana hanze niba ari mu buhi Simbi TV uyu mudamu ni inshuti ya Pastor Mutesi bivuga ko ari inshuti ya Pastor Mutesi noneho uyu rero nawe yararimo muri uwo mugoroba bari muri iryo joro hari na ninjoro abakameramani barahiriwe baragogera baravuga bati natwe turashaka gutanga makuru atari himbeho adafite ivumbi turashaka kugaragaza ishati y'umweru itarimo ikizinga bagitunasiya hanyuma rero sinzi ukuntu ngo bakameye ukuntu umukobwa ngo niba ari ibintu nk'ibyo kibero ngo bakamera n'inzoga n'ibiki uwo munsi w'ubukwe cyangwa n'undi munsi utandukanye iryo joro hari 3:00 z'ijoro urabyumva neza abakameramani birirwanye umunsi wose babakamera babireba bagatambutsa ibiganiro kuri Bohoka TV bakabya prodinga nkunda gospel ka prodinga urugendo ruka prodinga urugendo rwo bahise bari bikuzaho ako kanya immediately uwo munsi n'impanuro TV hanyuma noneho tukagaruka rero sasa barangije barabafata abanyamakuru cameramanis bamwe barabakubita ninde wabafashe ninde wabakubise urumva ubazi ni Pastor Mutesi aho ukuntu uri bubyumva bazi ukuntu uri bubyumve babatwaye kuri polisi ku murenge wa Masaka babatwara mu modoka ngo yibenzi yivatiri yibenzi bagezeyo harimo uyu witwa Paul Misigaro Mutesi arahamagara abari babatwaye ati uwitwa Misigaro Paul yaba ari muri abo ngabo atarimo atubonye mu murekure n'uwacu atubonye twe twari twamutumiye nitwe twari twamuhamagaye ngaza kamera urabyumva tukibaza nkunda gospel yakoranye na Mutesi Bohoka TV ni cano yiyobokamana ikunda no kujya gukamera kwa Poso Minyone nkunda gospel mwese murayizi nkunda gospel cyane cyane nako Bohoka TV ikunda no gukamera kwa Poso Minyone ikunda gukamera ibiganiro by'iyobokamana muri mu nsengero zitandukanye tukibaza ko Pastor Mutesi ari umukozi w'Imana ari pasteri ibintu bya gospel kari byo bari bagiyemo kuki babafashe barabarwanya bajya kubafunga babambura za ntuze za memory card bamwe za kamera zirangirika ibiki byose tukibaza abantu bari kukiriyo kuki bahindukira bakarwanya impamvu barwanye ni izihe impamvu yo gufatwa no gufungwa ni ihe urumva uwitwa Kamarade uramuzi w'umusesenguzi ukora no kuri ukora time chano ya Robert Mugabe no nje nago muzi wowe ntabwo muzi turamuzi nawe yari muri protocole so ibyo bintu rero yarahari Kamarade tukareba tugasanga ntabwo byari bikwiriye mwiyobokamana kumushumba wagize ibyago tunavuga ngo twihanganishije tukavuga ngo bihangane tukavuga ngo ibyo bintu rero we yarakwe no kubibamo urumva niba byari byajemo Bibiliya yavuga ngo abo mudahuje kwizera baba ari abanyamahanga kuri mwebwe siko Bibiliya tubwira Emiri hanyuma icyo kintu rero nicyo cyaje mu parapara
noneho ku munsi wa 27 hari ku wa kabiri ejo bundi Pastor Mutesi arandika agira ati yandika kuri status yiwe arandika ati Pastor Mutesi aramenyesha abantu bose bazaga iwe mu rugo kumusura bazaga mu rugo kumusura nta nubwo babyisikiriyo urumva ko inyito yahise ihinduka no yo kwisimbi yahindutse bazaga mu rugo kumusura kadahari azongera kuboneka ku itariki 5 z'ukwa gatatu. Ibyo bintu yabyanditse hehe? Ni kuri YouTube, ni kuri Facebook, ni kuri Instagram, ni hehe? Cyangwa ni message isanzwe? Sorry. Yabyanditse kuri stati ya phone yiwe. Status ya Instagram, ya Facebook, ya Twitter, status ya WhatsApp. Ya WhatsApp. Okay. Urumva n'ubutumwa bukomeye cyane. Pastor Mutesi aramenyesha abantu bose bazaga kumusura muri ibi bihe. Oya nta kiriyo kiriho. Muri ibi bihe ko atazongera kuboneka muri iyi minsi, azongera kuboneka ku itariki 5 z'ukwezi kwa gatatu. Murakoze. Iyo message wayikuye he kuri status ya Pastor Mutesi? Message yavuye kwa Pastor Mutesi kuri status yiwe. So uyifashe kuri status uravuga ngo reka ngabike kangaka. Yarazengurutse nayihawe n'umukozi w'Imana witweze Cyerye, ntabwo nayikuye kwa Mutesi, sorry. Hajya kubeshya kandi kubeshya n'icyaha. Okay. So ariko abantu bose barayifite bamaze no kuyipublishinga kuri social media, kuri channel zitandukanye za YouTube, kuko bayikuye kuri status ya Pastor Mutesi. Urumva ibyitwaga ikiriyo byahindutse gusura. Abazaga gusura Mutesi muri iki gihe, yego, mu mubabarire cyane, aje gufata pause gatoya. Yego. Bazagaruka ryari? Itariki 5 z'ukwa gatatu 2024. So muri iki gihe afite impamvu, muri iki gihe afite impamvu bwite, yego, iyo kutemera cyangwa kudashaka abantu baje kumusura mu rugo iwe. Yego. Iyo mpamvu wayisesengura gute? Iyo mpamvu irimo utuntu twinshi. Icyambere tariki 28 nibwo byari biteganyijwe ko umurambo uzashyingurwa muri Amerika 28 z'uku kwezi kwa kabiri, ubwo n'uyu munsi kwa kane. Okay. Uyu munsi 28 n'uyu munsi. Hari ejo kwa gatatu. Yeah. Hari ejo kwa gatatu. Yes. Kuko uyu munsi turi kwa kane. Yes. Sibyo? Yes. Rero 28 nibwo byari biteganyijwe ko umurambo uzashyingurwa nyakwigendera. Noneho tukibaza Pastor Mutesi yabonye igihe abo muri Amerika bakegeje imbere, asanga bidakwiriye ko ikiriyo gikomeza yari yatangaje Masaka, cyangwa se ikindi tukagaruka, ese abari batashye ubukwe bwe bararwanye bafungisha bamwe mu banyamakuru b'abakameramani n'abakameramani bamwe muri bo, noneho bikaba byahinduye isura mbi kuri Pastor Mutesi cyangwa. Ibyo nibyo abantu bibaza. Wabyumvise Bakti? Okay, abo bantu ni bande? Vuga ibyo ngibyo nibyo ndi kwibaza. Hari ibyo bibaza, nanjye hari ibyo nibaza. Ehe. Ikiriyo gisobanura abantu gufata mu mugongo abasigaye no kubasura bari ku kiriro, bagacana igishito cy'umuriro, abantu bakaganira, bakagira umukuru w'umuryango akagira ibyo baganirije, hanyuma kugeza igihe bashyinguye. Bamara gushyingura rero bagashyiraho umunsi wo gusoza icyo bita ikiriyo. Twese niko tubyumva, niko tubizi, ariko birashoboka agahugu umuco akandi wakwe. Ariko turi mu gihugu cy'u Rwanda, mu gihugu cy'umuco, uko tubitekereza. Ariko kandi impamvu z'umuntu ni nyinshi ku buryo twe tudashobora kumenya ngo ni iyi ngiyi cyangwa se ni iyi ngiyi yabimuteye. Abandi baribaza se yaba agiye kurira indege akajya muri Amerika gushyingura, ko bazashyingura kuri 6 akaba yavuze ngo azaboneka kuri 5, yaba avuye muri Amerika gute
adashyinguye kandi bazashyingura bukeye bwabo ku itariki 6. Ibyo byose n'abantu barabyina. hari akantu kavuga ngo inzoga mu bukwe bwa pastor, ibyo bimeze gute? Twakumva umwe mu bakameramani twaganiriye wari uhari nawe wafashwe akajyanwa nyuma akaza kurekurwa mu misozi miremire. Amakuru ni meza, turashima Imana. Ubu rero guhamagaye kugira ngo udufashe nk'umwe mu bantu dufatanya aka kazi ka buri munsi. Hari inkuru ivugwa ku ifungwa n'ifungurwa ryawe n'amakosa yakorewe mu bukwe bwa mwene data Pastor Mutesi. Ndavuze nti umuntu wo kutumara amatsiko naye kuko hari abantu bavuga ibintu bitandukanye, ariko nari nkwitabaje mvuga ati reka utubwire uko bimeze, ikintu cyabaye gatuma bamwe bafungwa ariko kubw'amahirwe ukaza guhita ufungurwa. Nabo ndatekereza yenda sinzi n'abafungwa cyangwa atarafungurwa waza kutubwira, kugira ngo tubwire kuri iyo donido icyari cyabaye cyatumye hari abantu bafungwa bikagira n'ubwo ngo harimo n'ababikubitirwamo n'ibikoresho bya bamwe bigafatirirwa. Bimeze bite nyakubahwa Misigaro? Subu kutabimbajije katari kuri kamera ra. Oya, urumva harimo igihe urumva twebwe tuba tugira ngo tunyuze ukuri ahantu hagaragara, kandi ndumva ibyo ari byose hari ikintu ushobora kutubwira kireka ushaka kuvuga ati ndumva ntabikubwira hanga ariko mbikubwire inyuma, nabyo nshobora kubyuba nkavuga nti ndashobora kutashaka kubigira kuri kamera, ariko ukaba wabitubwira pati nyine nabyo no busibishoboka. Ariko ikiza nuko nuba twabivugira kugira ngo atagira ngo hari n'amateshwa twavugiye hirya. Igihari nuko ibyo ngibyo bavuga harimo n'ibintu byo kubeshya. Sinigeze fungwa, icyakoza nafatanwe na bagenzi banjye, yego turajyanwa. Icyakoza mu bafunzwe sindimo, Imana ishimwe n'ukuri, kuko njyewe nahise ngarurwa uwo mwanya. ako kanya bahise bakugarura. Shimira n'umubyeyi Mutesi, kuko nawe yabigizemo uruhare akimara kumva ko ngiye, kandi njyewe nta rindi muri ako gakundi. Yego. Rero ibyo nkubwira, yego, kandi ibyo byo kuvuga ngo gukubitwa n'iki, ibyo ni ukubeshya by'abantu bavangwa ari uwo bakubise. Abaya nahari yaba yarikubitishije, ariko birumvikana buriya ngo ntanze urivugira ku musozi ubusa. Ibyo ari byose bishobora kuba aricyo byaturutseho. Umuntu ashobora kwibaza byagenze gute kugira ngo ibyari ubukwe, ibyari ibyishimo, ibyari ibirori birangira bivuyemo igifungo. Ubukwe bwarabaye butaha neza. N'ibyo ngibyo uburyo byabayemo, yego, sinzi n'uburyo byamenyekanye. Yango nawe twikinze ngo yishe umwotsi. Byabaye ubukwe buhumuje. Yego, byabaye ibirori bihumuje. Rero ngo hari abafatiwe ibikoresho, hari n'uwatorotse n'ibyo koko. Umwe mu bafata amashusho watorotse. Yego. Rero ibyo navugaho ndumva hari ibyo wenda umuntu aba atagomba kuba yavuga, ariko nta kintu cyabaye gikomeye nagenze kivuga ati hari umuntu babangamiye, gusa ko hari uguhatwa ibibazo. Wenda hari abo basigaranye, ariko gihe najyanwe gutyo mugakundi kandi bafite amakamera bose. Impamvu natanze ndetse n'uburyo nisobanuyemo, nahise ngaruka ako kanya kuko sinari ndi kumwe nabo. Uraza kumfasha kubera ko hari igihe abantu batanga amakuru atariyo bagasiga icyasha izina ry'umuntu, especially yenda nka Mutesi, kuko yenda ikintu wumva washidikanyijeho cyane kurenza ni nk'igiki. Ni ikintu nyamukuru cyabaye cyatumye ribu yitabazwa cyangwa se itabara n'ingoga mu birori by'ubukwe. Byagenze gute ubundi idonido, kuko niwe muntu ugize amakuru ya nyayo? Reka wenda nguhe amakuru make, cyangwa se impamvu yabiteye. Amakuru nk'umunyamakuru. Impamvu yabiteye, habayeho kuba ubukwe ntabwo ari public. Ubukwe ntabwo ari public. Ubukwe nibyo bishatse ngo ubukwe ntabwo ari ikintu rusange buri wese agomba kuza gukoramo ibyo ashaka.
yego ubukwe si public ushobora kuvuga ngo uje gutera kamera wereke n'abari muri Amerika. Ubukwe ugomba kuzamwo umuntu watumiwe n'uje kuvumba, ntabwo yemeye kuza gutera kamera uko yiboneye. Iyo umuntu yakoze ubukwe hari ugutumira abakameramani bakaza gukamera ibintu ariko ugomba kuzarebera iwawe muri salo. Yego. Igihe uvuze ngo ugiye kubishyira kuri public wereka abari mu mahanga, icyo gihe ugomba kubisabira uburenganzira. Yego. Ibyo byose itangazamakuru ryari rihari ntabwo bigeze babisabira uburenganzira. Ikindi cya kabiri, habayeho kuba hari ibintu bidashoboka cyangwa se bitemeye kuba byakamerwa ariko birakamerwa icyo gihe. Ibyo si ngombwa kubivuga. Bivugwa ko ari bafashe bashobora kuba barahengereye umugeni ari kwambara hakagira abamufata amafoto atarasoza kwambara. Byaba ari byo koko? Ibyo ngibyo ubwo wabikubwira araza guha amakuru yuzuye neza. Oya, ushobora kutubwira ati nibyo cyangwa si ibyo nabyo, cyangwa se ukanifata byose ni ubusesha tuzishoboka. Ibyo ngibyo ndumva ari ugusebanya n'imbeho gusa ariko biri kuvugwa cyane inshuti yanjye. Erega kugeza kuri ubu hari n'abanyamakuru bamwe bari bakoze izo nkuru, ese burya ariko barahagarikwa. Izo nkuru ntibazishyiraho. Yego. Harimo Urugendo TV ndetse n'Impanuro. Aho ngaho uramfasha ngusobanurire? Yego. Ntabwo twigize dutangaza inkuru yuko hari umukonani ibyo byabaye. Ariko twapublishinze ubukwe kandi kameramani wanyu yaraje. Ikintu kiriho ni ukuvuga ngo reka ngusobanure n'abantu dukurikiye babyumve, kuko Mutesi yabaye ngombwa ko intervena aravuga ngo babisibe. Turahera yenda nko ku Rugendo TV, ni urugero. Urugendo TV Mutesi niwe wababwiye ngo mubisibe. Mutesi we ubwe niwe watubwiye ngo tubisibe, cyangwa se ngo hakurikireho izindi ngufu yenda ngo nk'izo zatabaye aho ngaho. Ibyo turubahiriza itegeko kubera ko ikintu ni kimwe. Nk'ubu misigaro ushobora gukora nk'inkuru kambwira ati iyi nkuru wayikoze ariko hari ukuntu imbangamiye mushobora kuyikosora gutya cyangwa se moto tari ukayikuraho. Ibyo urabizi ko ni ibintu bibaho cyane. Aratubwira ati rero ntago bino bintu dushaka mubishyiraho mwebwe, reka mubisibe. Nta nubwo twanagoranye nawe twese tubisiba direct, ariko turamaze se ko tubona hari abandi bapublishinze ndari kosa twakozemo niki. Nta busobanuro twabonye ko twabanaga Bohoka na Nkunda Gospel bapublishinze. Kandi icyo nkubwira cyo ni iki ngiki, bagenda gukamera Mutesi we ubwe ni wabahaye karibu. We nubwo abahaye karibu. Ibyo byahindutse nyuma, ahubwo ntekereza ko yashobora kuba ari ikindi kintu cyavutse nyuma gishobora kuba ari iyo mpamvu. Yemwe ntitwabitindaho cyane, zari impamvu zabo bwite zishobora kuba ari iz'abageni cyangwa se iza Pastor Mutesi nk'umutekano w'abana be, right? Ahubwo yenda icyo si n'ikibazo kuko ni ibintu wenda numva tutatindaho. Ahubwo ikintu twakkomeje kwibaza nk'Abanyarwanda, ikintu cyabaye imbarutso yo kugira ngo ribu itabazwe mu bukwe, kandi ubukwe bwari ubukwe bw'amahoro. Ukiraho numvise kuri Mutesi ho cyane, ariko Mutesi ibyo byose byabayeho. Yego. Ntago Mutesi yigeze abiba inyuma, ahubwo hari abari bari aho ngaho babibaye inyuma, ariko Mutesi nawe ntabwo yigeze atekereza kuba yagira ute avuga umva please umbabarire gato ibyo ndimo. Urumva? Yego. Ubwo biba ngombwa ko Mutesi yashidutse ibyo bintu biri kuba, nawe abyumva uko. Nawe byaramutunguye kuko urumva yari unaniwe. Niyo mpamvu nawe yashidutse, nanjye natwawe mu modoka ngiye guhatwa ibibazo. Bibaza umuntu wakoze ibyo bintu. Wabyumvise? Ndakumva neza cyane inshuti yanjye. Nanjye natwawe nagiye guhatwa ibibazo. Icyambere. Ikibazo cya mbere ubundi cyari cyagurukije urwego rw'ubugenzacyaha ni ikihe? Erega ushobora gusanga wenda urabona uburyo baje bagatera kamera hariya. Yego. Ariko bo bari banagiye nta muntu ugeze babisabira uburenganzira.
urumva kandi ndakubwira ko nk'abacu wabahaye uburenganzira yenda kuko bo bari banagiye ko bakoze dote gusa bahita bagenda kubera ko hari izindi gahunda twari turimo twari kuvuga ati yenda ubukwe bw'umuvandimwe natwe tutabuburamo gutyo dote yarakozwe itigenda kandi byabaye nyuma ya reception ubukwe bwahumuje kandi abacu babaje muri reception kandi bahise banagenda nta n'uwagize ikibazo ahubwo muri abo ngene ngo bagarutsweho cyane ni uwankunda gospel n'uwabohoka nibo bagarutsweho cyane kandi bakibaza byagenze gute ko bari inshuti z'akadasohoka z'umuryango abo ngabo nabo ngira ngo wabashije kubirebesha amaso yawe bagiye gukamera no mu rusengero yego ariko ibyo ntibyagiyeho aha urakoze cyane kuko ngo kamera barazatswe baranasiba ibintu byose ibyo ngibyo byaratwawe ariko ababifite nabo ni abantu cyangwa se abari babibatse nabo ni abantu kuko byatwaye babyatswe kugira ngo bahatwe ibibazo nyuma yo gutanga ibisubizo by'ibibazo babazwaga rero ni ugusubirana ibikoresho byabo ariko amashusho arasibwa birumvikana ko muri kadi zigomba gutwarwa bagakuraho ibyo bintu bakazibasubiza yego ariko wowe nta kintu ugize usibishwa jewe nta nubwo nzi n'umuntu ufite memory card ikarita ijya muri kamera ntabwo nzi umuntu uyifite icyakoza abayobozi bamamagaye bambwira ko ihari Imana ishimwe cyane ihari ariko ikibazo cyabayeho uko no mu bantu binjiyemo hariya njye ntabwo ninjiyemo nakubwiye ko nahise ndekurwa ngo Mutesi yasa avuga ati wowe n'umwana wanjye wo mu rugo nimwo ibyo ninde babikubwiye koko pasi kuri koru yahamagawe umwe mu bantu bari baraho hafi mu makuru yatanze nayo ngayo ariko ngiye mari kumwe na nyir'ubwite niyo mpamvu mba navuze ati uwanga amazimwe agira gute yabaye koko nk'uko bivuze icyo natura mvuga ni uko Mutesi ntabwo yari ari inyuma y'ibi bintu bataza kuvuga ngo Mutesi yakoze ibintu bibi ntabwo ari wari ubyishe inyuma birumvikana we byakozwe n'abashinzwe umutekano kandi bakora akazi kabo uko bashinzwe akazi yego kuko ushobora no kuba n'ibindi bindi havuka n'ibindi bibazo igihe ibyo bintu batabikumiriye cyane ko hatumwe abakameramani babo bwite ibitangazamakuru ntibigeze ritumirwa ubwo rero nta kindi kibazo gihari abantu be kuvuga wenda kuri Mutesi nabi nta kibazo rwose Mutesi igeze ateza nta n'umuntu kuvuga nabi n'uri kumuvuga nabi urwo n'urubanza rwe ntabwo twabyivangamo cyane ko gusa mushimira cyane kuko nyuma y'uko amenye ko ibyo biri kubera aho ngaho yagerageje kugira ngo za mbabazi ziwe zongere gukora kwa kundi zazinda ahorana iteka ryose uriya abazifite aho ngaho Imana imuhe umugisha cyane abazifite aho ngaho nuko imbabazi nibuka ko hari itangazo nabonye ryaje rivuga ko azongera kuboneka ku itariki 5 Werurwe yego nabonye yanagaragarije abamukurikira kuri stati yiwe ko atari kuri buno butaka bw'u Rwanda ko nabonye rutemekirere Rwanda yayigezemo numva ngo Belgique gutyo yaba yerekeje mu Bubiligi Belgique ninde wikubwiye urebe kuri stati ye uraza kubibonaho hari ahantu ari mu ndege yanditseho Belgique oya ntabwo yanditseho iryo jambo yarivuze ngo Belgique ukuntu sinzi nabyumvishe mu kamera kono mu ndirimbo ya Maririmba ari mu ndege Belgique nta birimo ako kantu nakakumvisha akantu ka Belgique ariko agatoje isara gusuhuza Jisitara gusuhuza ako kantu karimo nge nakumvishe nagira ngo bazenda Jisite yatubwiye ko yagiye kwivuza muri Kenya kuko yari afite rendezvous ya muganga ese ko numvisemo Belgique misigaro nk'umwe mu nshuti z'akadasohoka za pastor wacu Mutesi mu by'ukuri wabwiye mutabakunze wenda batabaje gusobanukirwa neza nyirizina no kuvuga ngo turi aho ngaho yego Mutesi ubona ni umuntu mukuru kandi uciye ubwenge urabizi agahinda amazemo iminsi karakomeye rero nimba ageze gutya akandika kuri stati ye ya WhatsApp bamwe mu bantu bateganya kunsura
ubusima ari mube muretse nzongera kubona ku itariki 5. yego izo tariki 5 rero bivuze ngo hari uburyo abaye mari busy birumvikana mu buryo yenda mu bwiru yenda bwiru runaka yego gahunda ze bwite singomba kukubabwira ngo agiye muri gahunda izi n'izi. Yego icya mbere harimo kuba ari mu gahinda k'umugabo we kandi ntarashyingurwa. Icya kabiri nawe urabizi ko arwaye. yego Ikindi urabizi ko nta kintu no kuba yanatuza muri we. keneye umutuzo pe atari ibyo umuntu yanaturi ku mutima. Yego ibyo byose iyo bije bikamwirunda kumva n'uburyo abantu bari kugenda bamusebya bamupimura pe ni ikibazo gikomeye. Rero Mutesi ashaka kubona kutegesha nuko bivuze cyangwa se akaniyongeza indi minsi 5 n'uburenganzira bwe ahubwo abandi bakomeje gutekereza ngo yaba yerekeje muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika gutabara. Ibyo nakubwiye ubuzima bwe agomba kubwerekeza uko ashaka naho ashaka n'igihe ashaka ashaka mu gihe ashaka ndetse singomba no kubwira buri wese ngo ngiye muri ibi. Usicyo tumuzo n'umukristo kandi mwiza, urugero rwiza rwose rw'umukristo yego nawe yazamo. Ahubwo abantu bakurikirana n'ijambo ry'Imana soye kuri cano ye biravuga ko ariko ari gukurikirana ibikorwa bya cano ye. Nibyo koko yewe navuga ngo ibikorwa bya cano ahubwo abantu bagiye kwicane bumva ijambo ry'Imana Gira Neza TV inshuti bavani Gira Neza TV musubscribing kandi byari byose mumuhereza ubutumwa bumukomeza cyane muri iyi minsi ariko gabwaho ibitero simusiga na bamwe bahuje umurimo. Gusa Juste abahagazeho yabarwanirira ishyaka namwe mwese muri mu barwana shyaka yaranabitukiwe ariko reka nkubaze kino kibazo nyine ngo nakureke gahunda zawe zikomeze kuko fatiranye nta guteguje Imana igumugisha kubwa kanya duhaye utunguwe nanjye aho uzanyenerana waba untunguye waba utantunguye uzitaba. Nyakubahwa Misigaro, hari ikibazo cyagarutsweho cyane ukomoje ku kintu cy'urupfu rw'umugabo we. Ngira ngo kano kantu katubwire mu buryo nk'umuvugabutumwa, ukatubwire nk'umukozi w'Imana, ukatubwire nk'umuntu, ukatubwire nk'umunyarwanda, ukatubwire nk'umuntu uko byumva ndetse n'ukuri kwabyo. Abantu barabinenze cyane baribaza tese ikiriyo kivangwa gute n'ubukwe. Yego bashaka kumvikanisha ko ari yatangaje ko ari mu kiriyo cy'umugabo we witabye Imana tukaba tunabizi mu gihe bamwe babyemeza ko ari umugabo abandi bakabihakana. Ibyo nibitureba tureba icyo nyiri ubwite ahagazeho. Bakakanya Misigaro ngiye mbona ko wirabura ukambwira ngo ngewe ukambwira ati ngiye Misigaro ndi inzobe cyangwa ndi umuzungu. Bivuga Misigaro no umuzungu ko ari byo yemerera se ngewe yene ndi kureba ibitari byo cyangwa se ndi kumva ibitari byo. Yego icyo magazeho nanjye nuko Rusagara yari umugabo wa Mutesi ntitaye ku zindi mpamvu zose ahubwo ku cyo nyiri ubwite yemerera cyane ko nta nicyo kintwaye muri ubwo buryo. Iki kintu cyo kuvanga ati umurikiro nikirarangira umuntu ntarashyingurwa yewe twagerageje no kwifashisha abageze mu za bukuru batubwira ati bino bintu byitwa gute, hari ibyo badusobanuriye ariko uruhande rwawe iki kintu wagisobanura gute abantu ukuntu ibyari kiriyo byaje kuvamo ubukwe bigacanga benshi. Ari ikintu ugomba kumenya. Yego buriya urabona Rusagara nyakwigendera ari muri Amerika ntabwo arashyingurwa. Imana mwakire ari Arizona. Yego hanyuma ikindi nanone ikiriyo gikorwa icyumweru. Yego hari uwambaye ibibazo kare nabwo mbaza ibibazo nk'ibyo ariko ndamubwira nimba ikiyo gishobora gukorwa icyumweru kandi ukintu bakaba atari hafi birashoboka cyane ko cyakorwa icyumweru wenda bishoboye bakaba bakwambuka yaba ari ahantu hasabwa indege akambuka akagenda akagira ute agashyingurwa. Urumva hanyuma nyuma y'uko rero ashyinguye birumvikana ariko igihe yaba atarashyingurwa akaba ari umwana ufite ubukwe abantu baratumiwe ndetse nyiri gukora ubukwe abo umukobwa ndetse n'umusore kandi bamaze kwitegura. Rero turi aho ngaho cyakoze umuntu ari aho ngaho mu rugo nyakwigendera aho mu rugo icyo gihe arabanza agashyingurwa ariko kuri ubu ntabwo Rusagara yapfiriye mu Rwanda.
ababyise se nko kudaha agaciro umugabo we yenda aparike atari mu rwego atari kuko atazashyingurwa hano mu Rwanda bakavuga ati hari ibintu umuntu agira amahirwe yo gutegura yego ibintu ugira amahirwe yo gutegura ufite n'ubundi buryo bwo kuba wabyimara cyangwa wabihagarika sibyo kuko ubukwe bwanapanzwe twagiye tubona itariki zimurwa amatangazo agatangwa ati kubera urupfu rw'umubyeyi wacu gutya na gutya twari dufite ubukwe bw'abana bacu bwari kuza wenda kuri 20 na zingahe yenda tubwimuriye kuri 30 cyangwa se ku zindi tariki runaka bashobora kwemeza marashobora kuvuga ati ese ko twari tumaze kubona igihe nyirizina umutware Rusagara azashyingurirwa kubera iki batari gushyira nyuma kugira ngo bagaragaze n'agashavuga ati kubw'impamvu z'agaciro duhuye umubyeyi kubw'impamvu runaka z'ibyo yakoze muri famiye kubw'impamvu ABCD z'ibyo mubona n'ibyo mutabonesha amaso yadukoreye reka twimure buno bukwe kubera ko abana yenda nufite umugabo ko ari mu diaspora ashobora kuvuga ati yenda tikende yangishwa kutazageza icyo gihe cyangwa se ibiki n'ibiki byose ariko byose bishobora kuba extended kuko ni ibintu umuntu ategura ariko ukavuga ati ibyo bintu ko abantu babivuga gutandukanye wabwira gute yenda abantu badukurikiye babyumva gutyo cyangwa bavuga ati ni ukutaha agaciro bya bintu abantu bavuga ati yamukundiraga yenda impamvu ze bwite z'amafaranga cyangwa se icyo yamukuragaho nk'uko benshi cyane numvise babivuga n'abandi bakavuga ati ntibyari bikwiye gutya wowe wabitubwiraho icyenda mu ijambo kugira ngo yenda n'abadukurikiye nabyo babyumve yewe kagira inkuru ntabwo ari ukudaha agaciro nyakwigendera ahubwo iyo umuntu yitabye Imana kuriya yego n'ubundi aba yamaze kuruhuka sibyo abamaze kuruhuka umubiri wo nubwo wanashyirwa hashize imyaka 2 nta cyabuze mara gucuranga mbese kandi ubukwe ugomba gutaha pe ugomba gutaha ngira ngo ugibona no mu Rwanda iyo turi kwibuka dufata icyumweru jenoside yabize yabaye mu minsi 100 kandi ya minsi 100 siyo dufata tubunamiye yego tuyifata tubunamiye yego ariko hari icyumweru tugomba gufata kimwe icyo cyumweru turibuka ko nta myidagaduro yego nta bikorwa bindi byo kwishimisha nta bikorwa bindi bitari ukwibuka tuba turimo ariko nanone yego ariko nanone cyo kimwe nubwo gishize nyuma yo turakomeza kugira ute kuganiriza ya miryango ndetse dukomeza kugenda dushingurwa n'abandi mu cyubahiro bakomeza kugenda imibiri ikomeza kugenda iboneka kugeza ya minsi 100 igize ute irangiye yego ntago ari uko tuba rwose twabitesha agaciro Mutesi rero suko yarimo ashinyagura hoya turi abantu turatekereza yego urakoze cyane yenda niki kintu yenda kwisabira umubyeyi Mutesi aho ari yenda nakeka message bamugenera muri bino bihe arimo bitoroshye ari guca icyo navuga icyo namubwira ahantu ari narabizi ngira ngo twahoze tuvugana yego icyo namubwira nagire gukomera muri we mu byagezo yahuye nabyo byinshi cyane byinshi Mutesi yahuye na byinshi we byinshi yego nawe ubwe agera ku itapi yo kuvuga ngo noneho izina ryose bazanyita nzaryemera buryo umuntu wabyamurenze rero icyo navuga Mutesi komera kandi ntabwo uri wenyine tukuri hafi ndetse n'abasenga abamukunda turakomeza kumusengera ntago umuntu yangwa na bose nubwo aramutera amaboko n'abamukunda turahari muri rusange ngire ngo ni message nziza cyane imisigaro Imana igumugisha kandi akazi keza mu byo urimo urakora byose aho ngaho kwasi na Imana igumugisha asante ntago yakwita uko yari we bodyguard oya naza kumubaza ibyo abantu bafunzwe byose arabihakana ari kwivugiraho Asi Impanuro TV Ukweli Times turabasuje ni Impanuro TV guhamagaye Faxman OG uri live rero ntabwo nakubeshye ko nta kibazo turagushimiye cyane ku musanzu wawe ukomeje gutanga mu itangazamakuru ni ukuri umuhate wawe Imana uguhera umugisha first of all murakoze rero urabizi kamarade njyewe ndagukunda cyane ariko nashaka ko hari akantu uravuga ati bino ndabivugaho cyangwa se simbivugaho byose n'uburenganzira bwawe
biravuga ko hari abanyamakuru bafunzwe mu bukwe bwa Mutesi kandi nzi ko ari protocole mukuru mu bukwe bwa Pastor Mutesi nk'inshuti yawe nibyo ko hari abanyamakuru bafunzwe Biretse send live man. yeah you serious you are live Okay, noneho yego nanjye nabyumvishe gutyo ariko icyo nzi cyo nuko hari bamwe mu banyamakuru hari umunyamakuru umwe wafashwe yego ndetse akanakubitwa azira nabonaga ameze nk'umuzi ariko nkabona simuzi n'ukuntu ko ni umukameramani njye nabanje kugira ngo ni umukameramani wo mu bukwe bwa Mutesi nyine waje mu bukwe bwa Mutesi nkuko nabonye yaje mbere y'abandi donc njye nahageze wamusanga kuko njyewe nagombaga gukora protocole nari chef wa protocole Bahati Makaca uriya wo muri Just Family niwe wari ushinzwe ikigega bivuze ngo twagomba kuhagera mbere muri uko kuhagera mbere uwo mukameramani nawe namubonye yaje mu ba mbere rwose nta muntu uzunirwa nk'umu YouTuber aba YouTuber barazinwa ko bavati hataza kugira akantu kancika yego ariko njye ntabwo nagize ngo ni umu YouTuber ntabwo nabibonye kuko hari n'akavideo Pastor Mutesi yashakaga gufata avuga ko aba YouTubers bose bahita bazi ikumva baraza uko nabonyemo na wa murumuna w'urugendo yitwa Kamana murumuna wa Kamana njyewe ni nanjye wamubwiye nise nuko abandi bari gufata akavideo ka Mutesi ngwino nawe ugafati Mutesi mu masegonda make abarabihinduye abaravuga nta muntu n'umwe wemerewe gufata ikintu na kimwe iyi video ukumva ubwo ni video yo kubiryo nyine yashaka gufata wenda yo kwamamariza abantu babatekeye ibintu nk'ibyo niko nabiketse ndetse icyo gihe kubera yuko nge nari protocole nari umukuru wa protocole biza kurangira Mutesi ambwiye nabahubwo ari njyewe ukamarade ngo ninsanga ibintu ngo ngariho biri inyuma ndamubwira rero njyewe na mukameramani wanjye nazanye ukweri times kandi urumva wari times nagomba kujyana nabo kuko ni content nagomba gufata ariko mbwira umukameramani wanjye nti uyu munsi ntabwo turujyane kwa Pastor Mutesi njyayo njyenyine pe ndanabyubahiriza kubaha akazi wahawe nubaga akazi nahawe kandi numvaga nashaka kuza kubivanga kubera yuko njyewe aba YouTubers urabizi abenshi baje bahita tangira gukora konti twitrembi ngo Pastor Mutesi nyuma yo gupfusha umugabo ngararongowe ibintu nk'ibyo numvaga nabishaka rero kujya muri uwo mucyo noneho hari umusore ubwo tugeze muri reception rero muri reception hari umuhungu wazanye ntuze ashyira live telefone ntabwo ari telefone ni kamera akora live stream mu bukwe ariko noneho ubwo ngo hakaba hari undi wari wafashe ifoto ya Queen ubwo n'umwana Pastor Mutesi abereye nyina wabo uyu wakoze ubukwe mushiki wacu yego ari nawe wari wakoze ubukwe bwari bwiza pe bwari bwiza abantu barariye baranyoye abantu barizihiwe twataje tumeze neza noneho ngiye kubona mbona umupeti barimo baramukurura bamukuru bango mwagishyira ha undajyana undajugunye iyi undagira hanga so ntabwo neza mbyitaho ntabwo nabyitayeho ariko ubwo niba hari n'abo kameramani bafunze ubwo baba bazira ibyo bintu haba harimo umwe baketse yego washyize hanze amafoto y'uwo mugeni kuri thumbnail yambaye ubusa sinzi ahantu yavuye iyo channel ubwo ntiyabizwi cyangwa YouTube kuyizi koko nzi ko uri umukongwe muri ibi bintu YouTube uzi ko iri ibintu igenzura cyane nudity ibigenzura kuruta ibindi byose urumva Pastor Mutesi nawe yararyamiye amajanja yarabizika ibi bintu ubanza bizabaho
arabizi ntabwo yari yorohewe kubera ko buri kanya yabaga ari kugenzura uyu mukameramani nubahe mu bareba aba YouTubers simba shaka ubukwe bwageze aho ngaho usibye ko njyewe akazi kanjye ko mu gitondo nagomba gukora mu gitondo nibwo sinagomba gukora ariko akazi kanjye kari karangiye ariko narakurikiranaga gusa nabonye umupeti wambaye ishati ijya kuba nk'umutuku bamukurubana bagira gute ndavuga ni ronge reka ndeke kubajyamo mu kanya nanjye bari kunkura bari kuvuga ati Claude niwe wabazanye wabigwamo bikino nari kubigwamo uko nabibonaga so rero n'ubwa mbere iyo nkuru nyumvishe ko hari abakameramani bafunzwe ariko icyo nuko hari amakimbirane yabaye kandi ndi mu bukwe mbireba ibyo nabivuga ko hari ikindi kintu kivugwa ko ngo baba barafotoye amafoto y'inzoga zari ziri kunyobwa aho ngaho bikaba ariho bibyara ikibazo ibyo bintu byaba ari byo koko barayafotoye nta kintu byabitwaye kuko ubukwe bwari burimo inzoga ari ubw'abarokore hari ubukwe bukijijwe hari n'ubukwe budakijijwe abantu nibo bakizwa ubukwe ntabwo bukizwa Faxman Oji reka tworohemo gatoya uri umurokore mu bukwe bwawe ntabwo nagize amahirwe yo kubutaha ariko nzi ko uri umurokore kandi ikintu cyitwa inzoga uzirana nacyo ubu koko wakwemera ko ubukwe bwawe uri umurokore amprise uri umupasiteri cyangwa se uri umundi muvugabutumwa cyangwa se uri n'umukristo usanzwe ariko utinya Imana ubukwe bwawe hari ukushavuga ati yenda hano umwana wa pasiteri ariko bashyingira mu makatolika umugabo w'umakatolika ariko ubukwe bwabereye mu idini ry'abavutse ubwa kabiri icyo navuga ni iki ngiki uriya mwana ntabwo ari uwa Pastor Mutesi icyo nicyo cya mbere ni uwo mu muryango wabo siko bimeze yego mu muryango wabo basezeraniye mu itorero ry'abadivantisite umunsi wa karindwi umugabo aba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika njyewe uburyo nabibonyemo ni bwa buryo ki busigaye bwaradutse umusore ashobora gutanga amafaranga mu rusengero runaka ngo bamusezeranye uri kumva yego ariko ubundi Pastor Mutesi nta hantu agomba guhurira no gukizwa k'umuryango no kudakizwa k'umuryango agakiza ni gatozi ni ak'umuntu buriya wasanga Pastor Mutesi akijijwe ariko abana banywa agasembuye cyangwa badakijijwe turabizi ko hano abana b'abapasiteri bajya banywa n'urumogi cyane so rero icyo navuga ni iki icyambere nuko bwagenze neza ibyo kunywa n'ibyariwe n'ibyiki ntabwo biturebe icyambere nuko Queen yari yarongorwa ibindi byose nibisanzwe Mane gumugisha ukweri times mu musure cyane yitwa Faxman Oji mukore subscribe kandi mumuhe n'ibitekerezo munamutera inkunga kandi si ibyo gusa ukora n'ubundi bucuruzi ushaka amatelefone meza agezweho imashini zigezweho ndetse ushaka no kwambara bigezweho uyu mugabo yabigufashamo cyane Mane gumugisha Faxman Oji asante sana pasi rero uduciriye impaka ntumva umugabo unyamugabo yitwa Faxman Oji wabyumvise nabyumvise ikintu cy'inzoga ko yakomeje kugihakana oya aravuze ati ge nari mu ruhande rwa fanta ari inzoga bari inyuma wabyumvise so urumva rero uyu ni umurokore kandi urumva meze mu yandi magambo urumva byari meranje ya byose kumanywa birumvikana ko kumanywa bitagaragayemo noneho muri ako kabwibwi ninjoro rero muri bya bindi bya resebusiyo urumva rero niho agashya kazi wowe amakuru y'ifungwa ry'abo banyamakuru izo nzoga n'ibiki byose amakuru ya nyayo ufite ni ayahe amakuru ya nyayo mfite nuko barwanye umuntu umwe mu kameramani umwe bamutera n'urushyi ruramuzengereza yatewe nande oya tuzamenyeshe buri hano tuzamenya urumva ibyo byose ni abanyamakuru n'abakameramani ni ibintu bitagomba kuba biri aho gutyo gusa ariko icyo nakubwira cyo nuko umwego yaratorotse ari rukanka bajyana batatu rero kuri polisi Masaka umwe avamo umwe Mutesi ahamagara bari babatwaye bate uwitwa Paul Misigaro yaba arimo atarimo ari we uyu nguyu twavuganaga batuboni mu murekure uwo ni uwacu nitwe twari twamuhamagaye ingazi abandi nago bari bahamagawe so urumva rero
baracengeye abandi noneho inyuma y'ibi byose pastor yego apostle I don't know pastor Claude pastor Yes. Claude yego inyuma y'ibi byose mu kanya tuduhagararanya no kare gatoya hari telefoni yaguhamagaye tuyitaba ni mu kiganiro mama urumva bagitigo ni mu kiganiro ndacyari hahandi none nimba wakurikiranye iki kiganiro kuva ku itangiriro noneho hano niho tugiye gutangira story noneho hano niho ebana tugiye gutangira story ego Claude biravugwa ko urimo kurwanya Mutesi umufitiye ishari twapfikise yakwimye ikiganiro ajya kugitanga kwa Sabe ahangaha niho ikibazo kiri inyuma y'ibi byose ngo wakomeje gukurikirana ibintu bya Mutesi ukomeza gutanga updates nyinshi ariko no gusenya Mutesi umufitiye ishari ntago mukunda hari ikibazo hagati yawe na Mutesi iki kibazo ni ikihe Pastor Claude bagti ishyari se ko ntamurambagije nga mbenge ko ntari umugore ngabo umugore ngo hanyuma mugire ishyari ngo yantwaye umugabo runaka ko ntacyo twadikanije tugabana ngo turapfa ubwo ryaba ari ishyari ahubwo ko namurwanirira iryo shyaka kuko iyo umuntu agukeneye ugomba kuba mu bintu bye yagukeneye iyo umuntu atagukeneye uba ku ruhande ugategereza ko agukenera atagukena nabwo weranda ugudu ariko se ubona mu gisha rimeze gute yewe ni imyemerere Bibiliya ijambo ry'Imana ni pastor urabyumva neza kuko urumva nk'ubu hari abajemo babavugizi be umwe muri bo anemeza yuko Pastor Mutesi afite umwana uwitwa Pastor Juste cyo kiganiro gitanze ku Gasaro TV kwa Sandrine ninde wavuze gutyo Juste yavuze Hakizimana Juste utuye irunda za Gihara yavuze ko Pastor Mutesi ngo afite umwana yabyaranye na Rusagara nyakwigendera ahangaha ahubwo tukababaza bo bwabo iyo batuma umuvugizi ngo azabavugire ngo Mutesi afite umwana wese uyu mwana koko tutabona hanze ese wewe nk'umuntu uduhereza amakuru buri munsi yego Mutesi uyo mwana aramufite hawe ntago muzi twahuye na Mutesi kenshi sinigeze mbona twite kabiri Mutesi nkunda kubona mu mujyi akatakata mu mujyi sindabona hetse umwana uwabivuze yabikuye hehe ninde kwanza kuri Mutesi uwabivuze ni umuvugizi wa Mutesi baza wumve niwe muntu umaze iminsi avuga ati korode Mutesi na Rusagara yari umugore n'umugabo wowe urabivuga kubera iki wiba kuki utandukanya b'Imana yashinye ariko jewe nkaba nzi ko Mutesi na Rusagara batasezeranye haba muri leta haba mu nzu y'Imana irembo ryarafashwe n'ibyo ariko kandi ntabwo twabonye mu nzu y'Imana no muri leta kavuga nti ese pastor arikingira nkibaza wo nawe ushobora kubyibaza uri umupagani bagiti ubwo reka nkwita umupagani kuko ntabwo duhuje kwizera n'imyemerere siko bimeze pagiti oya ntabwo ndi umupagani urumuki ibyo nabihakanye urumuki ntabwo uri umukafiri mfite idini ufite idini ntabwo ndi umukafiri ntabwo ndi umupagani wajya kweye sasa pagiti urumva njye nka pastor nk'umuntu ufite imyemerere y'iyobokamana sinshobora kwemera ko Mutesi yari afite umugabo mu gihe nzi umugabo wa mbere wa Mutesi mu gihe nzi umugabo wa kabiri wa Mutesi w'amategeko yemerwaga n'amategeko wemewe n'amategeko mu gihe uwa gatatu nari nzi kari fiance bari mu rukundo boyfriend ntabwo nahagarara ku maguru yanjye abiri yombi ngo nemeze ngo Mutesi yari afite umugabo n'uwabimbaza sinabyemera oya ntabwo bizi noneho bo niba babyemera nibaze batugaragarize batubwe baterega buriya abantu mwese mwaravuze urutapfa rura kandi nyir'umugabo aravuga ngo nababajwe n'urupfu rw'umugabo wanjye kwibeshya bibaho bagiti ninde uri kwibeshya Mutesi ashobora kwibeshya gute urumva buriya intuze hari intuze ivugisha byinshi agahinda kavugisha ibintu byinshi buriya agahinda si ikintu agahinda karababaza dogiteri ashobora kubaga umuntu bitewe n'indwara arwaye
ariko nta dogiteri ubaga agahinda kari ku mutima ngo akabage agashobore. So urumva n'agahinda ko kubura umukunzi wakwishyuriraga inzu, wagukoraga byose, wakwishyuraga abana amashuri, ibyo byose akaba yabikoraga ari boyfriend yitwaga umukunzi. Urumva ko ibyo bintu birababaje bagiti. Noneho sasa tugaruke. Uwitwa Bishop Claude Habineza dogiteri, uramuzi muri Arizona America. Yaravuze, yaratangaje ejo bundi kuri Kasuku Media, ari mu kiganiro na Kasuku na Jessica z'Abamipango. Aravuga ngo Gasuku aramubaje kuri, aravuga ngo Rusagara yaterese benshi, abo yabwiye kazarongora ni benshi, ibya Mutesi nitwabyizera, ngo kuko Mutesi ntiyigeze atangaza ko ari umukunzi na Rusagara mbere muri social media, nta byatubwiye, ngo ntabwo yaza kubitubwira rero uyu munsi kuko nyakwigendera yavuye mu mubiri. Wabyumvise? Abandi bakavuga ngo Mutesi yari yarashwanye na Rusagara. Urumva bivugwa kwinshi, urumva. Ariko twicyo twemeza uyu munsi dufata ko Rusagara yari boyfriend, yari inshuti ya Mutesi, ariko ntiyari umugabo wa Mutesi. Bari bari muri process zo kuzaba umugabo n'umugore, n'amategeko yabimbaza. Nabanza nkababaza ngo Mutesi nabereke attestation de mariage yanditseho Rusagara Diedona na Mutesi Aime Prudentiel. Claude, siwe twakoranye ikiganiro ejo bundi uratubwira ngo ufite attestation ya mariage. No, ngo basezeranye inyamata ngo niho utuye. Sikilize bwana. Ni attestation de divorce ya Rusagara Diedona. Yaherewe mu murenge wa Gashora, yasabiye mu murenge, yarayisabye. Ariko de mariage twabonye irangiza rubanza rya Rusagara ntabwo turizi twebwe. Kugira ngo na attestation de divorce ugomba kubugaragariza ugaragariza umurenge cyangwa se kwirembo ufite irangiza rubanza cyangwa se icyemezo kiva mu rukiko cyemeza ko ubwo butane bwatanzwe n'urukiko urunuru. So ikibazo cyawe ni iki? Mutesi aravuga ko Mutesi yababajwe n'urupfu rw'umukunzi we. Yego, byaramubabaje, n'undi muntu wari wese byamubabaza. Wowe ni cyo kibazo wagira agatangaho? Nuko atari umugabo we cyangwa nuko ari umukunzi we, bimeze gute? Niki kibazo kuri hari ibintu bibiri ndimo ndibaza. Yes. We hari ibintu bibiri ndimo ndibaza. First of all, Mutesi yatangaje ko apfakaye abuze umugabo we. Urabyumva? Icya kabiri, Mutesi atangaza ku Isimbi TV nanone niho yabivugiye, avuga yuko ngo Sabe aha turi Isibo umudugudu bazi kari kwa Mutesi na Rusagara. Wabyumvise? Gatatu 3. Mutesi na Sabe batangaza ngo abantu bose baze ku kiriyo kwa Mutesi na Rusagara. Wabyumvise? Nawe warahagiye? Ubwo urumva nyine abantu bagiye bavuga ko bagiye ku kiriyo, ariko kandi bigize ikiriyo gengiyeyo ntabwo nabihasanze. Nagiye gusura, sinagiye ku kiriyo gewe. Ariko mu gihe nahavuye isaha mu gihe cy'ikiriyo nahavuye saa 3 z'ijoro. Abantu bose barimo bamaze gukubuka, bose bitaye. Nose ku kiriyo abantu bataha saa 3. Biraterwa? No, ntabwo biterwa. Ikiriyo no bigezweho kuko nanugwa cyane. Ibi byose urimo kubisobanura neza Claude, ariko ikibazo ni kimwe. Yego, numvishe conversation cyangwa ikiganiro cyawe kuri telefoni n'umusaza wa Mutesi. Arimo kubwira ngo Claude, famille yanjye urayishaka iki? Claude, urayishaka iki famille yanjye? Bagti wambabariye Mutesi ukamuvana mu kanwa kawe, famille yanjye urayishaka iki? Namusubije ngo iki? Namubwiye ngo jewe ntabwo wigeze umbona muri ubwo bukwe. Nkunda gospel niyo yari hari, niyo yafotoye, niyo yakameye. Bohoka TV yashyizeho ikiganiro, Agape TV yashyizeho ikiganiro, ngo nabo bose ngo ndibona bashakisha hasi hejuru, ngo ibyo biganiro bagomba kubikura. Ukibaza abantu bari bahari ku manywa barabinjije, hari ababawusa batuma binjira, barivuga, barabemerera, barinjira. Hanyuma ninjoro kuko abakameramani bafunzwe, kuko bagize ibyo bakamera nimugoroba ninjoro, kuki batababwira ngo ni mu directing mu bikuremo abasubize memory card zabo?
kuki bagiye kubafunga ahantu bazi ku izina Mutesi ne Predasienne ari izina rihitinze mu bihe nk'ibi ngibi kandi mu buryo butari bwiza. ariko njye ari nk'ikintu njye buriya ndi kumva hano hantu kuro Yego. ubukwe bwari ubw'umwana Mutesi abereye nyina wabo Abereye nyirasenge. abereye nyirasenge kandi uriya mutipe yavuze ko ari nyirarume. Mu yandi umutipe ni musaza wa Mutesi. Yavuze ko ari mwishywa w'umukobwa. umukobwa ni mwishywa we. Nuvuga ngo Mutesi ni nyirasenge w'umukobwa. Yego. Musaza wa Mutesi urumva ni nyirarume w'umukobwa. Wabyumvise neza? Oya amasano nagabamo. Eh? Amasano sabaho. Dore uko bimeze. Mutesi avukana n'uwitwa Wemba Claude. Yego. Mutesi na Wemba bapfana iki? Baravukana. Umwe ni mushiki undi ni musaza. Yego. Noneho ro Mutesi ubwo icyo gihe ni nyirasenge w'umukobwa washyingiwe. Wemba nawe akaba nyirarume w'umukobwa washyingiwe. Akaba ese wabo. Ntabwo ari se wabo. Amasano nagabo pasa ko. Banza wumve. Mutesi na Wemba baravukana. Yego. Sibyo? Umukobwa washyingiwe Wemba mubereye nyirarume. Yego. Wabyumvise? Ubwo n'umwana wande ubwo n'umwana wa mukuru wa Mutesi cyangwa mu Mutesi. Hamwe muri aho ngaho. Urabyumva? Mba mu bavukana ubwo ni nyina wabo. Nyina wabo? Oya. Nyina wabo. Banza wumve. Uwo Wemba abereye nyirarume. Mutesi amubereye nyirase. Hoya. Mutesi. Amubereye nyina wabo. Mutesi amubereye nyina wabo. Yego. Mutesi amubereye nyina wabo. Amubereye nyina wabo. Harya umuntu ko bimeze? Niko bimeze. Gete wembaza kuba amubereye se wabo. Oya. Nimba ari nyirarume. Amubereye nyirarume. Ni nyina wabo. Yavuze ko ari mwishywa we. Yes, ubwo Mutesi. Wemba yavuze ko ari mwishywa. Yavuze ko ari mwishywa. Ibyo ngibyo reka tureke kubitindamo. Hanyuma rero sasa. Claude bakwiyamye ngo mbabarira ureke umuryango wanjye. Urawushaka iki? Bagiti. Imana yabwiye Kayini yamubwira ngo mbese nukora ibyiza ntuzemerwa. Igisubizo wacyumvise? Nukora ibyiza ntuzemerwa. Ibyiza nibihe? Ibyiza je nibo ndarwanya kwishingira kuvuga ko Mutesi yaba yarikingiye na Rusagara kandi pastor atishingira. Yishingiye gute? Baza wumve. Wait. Ndakumva. Ngewe ibyo ndwanya yavuze ngo yapfakaye. Hapfakara umugore wari useguye umugabo mu buriri mu cyumba. Wabyumvise Bagiti? Umugore useguye umugabo wagapfa avuga ko yapfakaye. Ariko none abantu bari mu rukundo agomba kuvuga ngo yapfushije yabuze umukunzi we bari kuzubakana urugo. Gufata irembo twese twafashe amarembo ntitwashaka abakobwa muri urwo rugo. Wabyumvise Bagiti? Gufata irembo ntibisobanuye kuba umugore w'umuntu cyangwa umugabo w'umuntu. Kandi gutanga inkwano umugabo nta kujyana ntibisobanuye kuba umugore cyangwa uri umugabo we. Ibyo twabonye benshi inkwano zisubizwa ahandi bazihorera bikagenda gutyo. Ariko none ijambo iyo yafashe irembo. Yego. Yafashe irembo. Yatanze inkwano. Yego. Umwe akitaba Imana. Ntabwo ari umugabo wawe cyangwa uyu nguyu ni umugore cyangwa umugabo wawe. Ntabwo ari umwe si umugore undi si umugabo. Impamvu atari umugore undi atari umugabo. Irembo ryafashwe. Yego. Inkwano zatanzwe. Ikibazo rero aho kiri ngaha. Ni umugore wawe cyangwa umugabo wawe muri process. Iyo ni process bisobanuye iki? Sobanura abantu process ni ibintu biri mu nzira. Birimo birakorwa ikintu ku kindi Aha aho rero ni sawa turagendana. Noneho kubera yuko uyu munsi wa none inkwano Mutesi aramutse arambagijwe n'undi mugabo bagashingirwa mu buryo bwemewe n'amategeko n'undi mugabo nyuma ya nyakwigendera Rusagara, ntabwo byakitwa ko Mutesi ashatse umugabo wa kane. Wabyumvise neza? Wabyumvise? Biramutse Rusagara yari umugabo wa Mutesi, Mutesi akazakundana n'undi mugabo, byakitwa ko uwo mugabo aje ari uwa kane mu mategeko. Ari uko bimeze. Ariko niba Rusagara yari fiancé, yarakoye agasaba irembo, icyo gihe yari fiancé, ntabwo ari umugabo wa Mutesi. Nibyariye kuza umugabo wa Mutesi kuba yaratanze ibisabwa n'umuryango babyujuje. Hari hasigaye process ya nyakwigendera yo kujyana Mutesi mu mategeko mu murenge, bagakora icyo bita dote, kwereka umuryango, imbaga y'umuryango mu ruhame,
bakahava bajya imbere y'Imana kuko Mutesi ni pastori na Nyakwigendera Rusagara yari umukozi w'Imana muri ADPR muri korali Hoziyana. Sasa basi Yes. umusaza wa Mutesi Ibyo rero ubimvuguruzaho umusaza wa azajya Mutesi kundega. kugusaba guceceka kuvanaho amagambo uvuga cyangwa ibitekerezo byawe utanga kuri famiye. Bibiliya Paulo aravuze ngo mbese dukora ibyaha kugira ngo ubuntu busage. Oya ntibikabe. Paulo arangije aravuga ngo mu byakoze n'umwa aravuga ngo kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana ariko batsindishirizwa n'amaraso ya Yesu Kristo. Mbese dukora ibyaha kugira ngo ubuntu busage. Oya ntibikabe. Kandi ikindi bagiti jewe ntabwo ndi Mutesi, sindi musaza wa Mutesi, singomba kuvuga uko Mutesi avuga, sinavuga uko musaza wavuga. Buri munyarwanda wese afite uburenganzira butanga igitekerezo ku byavuzwe. Mutesi yatajya ku isimbi ngagira ibyo avuga ko yapfushije umugabo, ko yabuze umugabo, akavuga ko yabuze umukunzi. Twese byaratubabaje my dear, twarababaye. Urabyumva neza? Uzi umuntu kubura umukunzi, twese twarababaye. Ariko noneho ni gute pastor muzima yakwishingira akajya ku karubanda kabihamiriza ngo yishingiye gute? Banza wumve se. Okay, tugende muri izo process. Twavugaga ikintu cyitwa process. Yishingiye gute? Iyo umuntu avuze ngo napfushije umugabo, yari umugabo we. Which means umugabo uzi cyari cyari ko yari umugabo we in process. Bagti. Yes. Ntufite umudamu. Yes. Utarajya warafashe irembo, warashimye, wararambagije, urashima, ufata irembo, urakwa. Iyo birangirira aho ngaho hakagira undi mutipe uza akaguca inyuma agatanga inkwano zinaruta n'izo wari watanze. Wari kuvuga ngo umugore ni uwawe, wari kuvuga ngo ni umugore wawe umaze gutanga inkwano. Hakaza n'undi akazitanga, umukobwa yakubenze, wari kuvuga ngo ni umugore wawe. Iyo example ntabwo ijyanye no kwa Mutesi. Nta undi muntu ugeze utanga inkwano. Nyine example nawe nayiguhaye. Ariko biratandukanye nibyo turi kuvuga. Ntabwo bitandukanye. Hari undi mugabo wigeze gutanga inkwano? Cyangwa Nyakwigendera. Yego. Hari izindi nkwano yagiye guhangana n'undi muntu ngo watanze kwa Mutesi cyangwa ibiki? Nakubajije ngo n'urugero gye nakubajije n'urugero natanze. Uramutse ufashe irembo ugatanga n'inkwano mu gufata irembo, ejo hakagira undi mugabo uza agatanga inkwano ziruta nizo watanze yashimwe n'umukobwa. Mutesi yatangiye inkwano n'abagabo bangahe? Inkwano n'abagabo bangahe? Kuri iyi nshuro bari batatu. Abemewe n'umuryango uko batanze inkwano batatu. Ni batatu. Wanyuma uheruka? Wanyuma ubwo n'uyu nguyu nyine witabye Imana wa gatatu. So yari umugabo wa? Yari umugabo wa? Yari umuki? Umugabo wa? Oya mu gutanga inkwano ntabwo uyu nguyu yari umugabo wa. Yari fiancé wa. Yari umukunzi wa. Ntabwo yari umugabo wa. Warumbaje ngo inkwano zimaze gutangwa kangahe? Nakubwiye ko yari umugabo wa Mutesi in process. Ntabwo ari byo. Byari bigiye. Banza wumve. Kereka nubanza ugafata itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda riteganya umugabo wemewe n'amategeko ku mugore, umugore wemewe n'amategeko ku mugabo, hanyuma ugafata bibiri ugakuramo impapuro zibivuga neza. Ico gihe uranyumvisha ko Mutesi yari umugore wa Rusagara, hanyuma wongera unyumvishe ko cyangwa umuntu wari wese uri bunyumve aranyumvisha ko yari umukunzi, yari fiancé, boyfriend. Wabyumvise neza? Ndakumva. Ntabwo ari husband. So wowe byarakubabaje Pastor Claude? Sorry. Byarakubabaje kubona umupastor mugenzi wawe reka subiremo amagambo wavuze. Yego. Ngo umupastor wishingiye. Ntabwo abaho. Anabaye icyo gihe yabari sakire. Ariko Mutesi ntabwo yigeze yishingira. Nyine banza wumve. Yishingiye gute? Banza wumve. Iyo umuntu akundana n'undi bitwa ngo iki? Abakunzi. Iyo umugabo n'umugore, niryari umugabo n'umugore bitwa umugore n'umugabo. Ese ikigira umugore ni igiki? Ikita umuntu umugabo ni igiki? Mu mate ikita umuntu umugabo ku mugore n'umugabo. Gusezerana. No kuryamana. Wabyumvise neza? Ibyo biza nyuma ariko mu mategeko kuryamana biza nyuma. Wabyumvise neza? Kuryamana biza nyuma. Noneho kubishingiye nabo badasobanukiwe amategeko, nabo biba ngombwa ko niyo mpamvu leta bashishikariza kujya mu mategeko gusezerana
kugira ngo babane mu buryo bwemewe n'amategeko kugira ngo abana babo batazagira ingaruka mu gihe kizaza. Hold on. Utaza kwivuna. Mutesi noneho yishingiye gute? Ndakumva cyane pastor. Mutesi ntabwo mvuga ko je yishingiye. Wabivuze inshuro ebyiri eshatu enye. Navuze ngo ise pastor arishingira. Yes, ni kibazo. Twibaza. So Mutesi yishingiye gute? Banza uvero sasa. Ndakumva pastor. Aho ndibona rwanya izina rivuga ngo ni umugabo wanjye wapfuye. Ahubwo hapfuye umukunzi wanjye. Jewe nibyo shaka avuge. Noneho niba bishimangiye ko ari umugabo we. Byaba bisobanuye ko yishingiye binyuranyije n'amategeko ya pastorale, binyuranyije n'ubukristo, binyuranyije n'indangagaciro na kirazira ziranga umuco w'umunyarwanda nyawe. Nimba umugabo yagiye gufata irembo ku mugore, urumva? Yego. Agakwa izo nkwano zigatangwa zikaribwa cyangwa se zigakoreshwa ibyo zigomba uko ariko kose niba shaka bazijugunye, icyo bibiri tubwira ariko zatanzwe bazemeye, umuryango wazemeye. Noneho mu gihe arimo process yo kujya imbere y'amategeko mu rusengero n'ahandi, yego, umwe akitaba Imana, yego, uyu nguyu ni umugabo wawe, none se ni umugabo, uyu nguyu ni umugore wawe. Banza wumve bagiti ibyabereye ikambere, aho ni hehe? Bisubira ikambere bikimurirweyo. Babandi Mutesi ari gufata babandi bafashe irembo, babandi bafashe irembo mu ibanga. Wabyumvise bagiti? Ndakumva. Yari gufa akimara kumva iyo nkuru itari nziza, yari gufata babandi yahamagaye bafata irembo, bahamagaye umuryango bafata irembo, kuko ni naho n'inkwano zatangiye, kuko Rusagara ntabwo yaje icyo gihe, ntabwo ari we waje gukwa, hakoze ifoto, urumva, kubera ko Rusagara ari kure cyane, yari muri Amerika, Mutesi ari mu Rwanda, hakoze irembo, bafata irembo, babandi bafashe irembo ati bya byishimo mwabayemo cya gihe ntabwo bigikomeje, wari umukunzi wanjye yitabye Imana. Wabyumvise? Ntabwo yari guhamagara Isimbi TV, urabyumva? Ntabwo yari guhamagara Isimbi TV ngwize Mutesi yicareho asobanure imitungo ya Rusagara, asobanure akantu ku kandi, asobanure irimbi muri Amerika uko rigurwa kugira ngo bakingure, asobanure abana ba Rusagara umubare, asobanure message zigaragaza babikiranye na Rusagara. Hari n'akantu Sabe yamubwiye ati, yeretse Sabe ati dore message, Sabe aramubwira ngo yamukubise akantu kakwe atari kuwazanditse izi message ntabwo izina ndibona. Wabyumvise? Ako kantu karimo, ako kantu karimo, uwanditse izi message ntabwo izina ndibona. Bivuze iki rero? Bagiti ko twari kumwe, buretse gato nabo ko twari kumwe, Musaza wampamagara, wabyumvise? Yavuze ngo nandikiraga Rusagara message zigasomwa na Mutesi atari Rusagara nta uhari, ari muri Amerika. Siko yavuze? Inde Musaza we wemba, siko yavuze? Ngo wewe wandikiraga ngo reka ko ngo na message wandikiraga Rusagara zose zagiraga kuri Mutesi tukazibona, uzi ko ari Rusagara zigezeho kandi zigeze kuri Mutesi. Ako kantu nago nigeze nkumva. Ikintu numvishe ngo Rusagara yigeze kukwiyama. Oya ntabwo yanyiyabise kandi kuri social media ko atajya kuri social media. Ako kantu nakumvishe muri kuvugana kuko nari ndi mu byanje, ariko ahubwo mvagiye nkubwira. Nigeze guhamagara Rusagara, kuvugana na Rusagara bisanzwe, yitabwa na Mutesi, urabyumva neza? Mutesi asubiza voice note kuri voice note, aramwe ngo Pastor Koro ngo Rusagara mwohereze voice note ntabwo ari hafi, ari bize. Wabyumvise? Bariki urabona uko bimeze, urabona iyo wagiye mu mahanga ya kure, simukadi yawe ushobora kuyisiga mu Rwanda mu kazi ka Big Town, ariko WhatsApp yawe urayigendana isetinze kuri telefone. Wabyumvise? Uko niko Rusagara yari yarabigenje, abwira Mutesi ati mugore wanjye nkunda, ati fiance wanjye nkunda rero nizera, reka nkwereka Abanyarwanda biwanyu. Vuga umugore wanjye nkunda, ako kantu wari watangiriyeho naka ngako. Lakini mwana none se umugore we yanditse mu mategeko, kandi umuntu yatanze inkwano. None se inkwano ziranditse, batazi inkwano bazijyanye n'umugore we in process, batazi inkwano bazijyanye mu murenge wa Nyamirambo aho irembo ryafatiwe. Inkwano ni iz'umuryango, ni ishimwe ry'ababyeyi, ntabwo inkwano
zanditse mu mategeko icyo akora mu isezerano mu mategeko ibyo ngibyo umwanditsi w'irangamimerere bihera akavuga ngo imihango ya famiye yararangiye bati yararangiye. Noneho Pastor Claude urashaka iki ku muryango wa Mutesi? Oya, ntabwo ari Ikibazo wabajijwe n'umusaza wa Mutesi. Harya yitwa nde? yitwa Wemba. twari turi kumwe ampamagara. Nagusanze kuri telefoni So. muri kuvugana ndetse mpita mvuga ngo reka numve none ibi. icyo twavuga ni igikire. Yes. icyo twavuga uyu munsi uwapfakaye cyangwa se abagize ibyago ku tundi urumva abana ba Rusagara babuze umubyeyi babaye imfubyi kuri papa wabyumvise neza. Yes. ariko aba Mutesi ntabwo ari imfubyi kuri papa. icyo kintu kirumvikana neza. ibi rero Abanyarwanda abantu dutandukanye ukuri n'ikinyoma. Mutesi ashobora kuba hari ibintu yababaye yahombye urumva kandi biranumvikana koko yabihombye. nanjye ndamutse mfite umuntu akantuza muri etaje ikintu cyose akakimenyera uko cyakabaye nyuma akaza gupfa nanjye mba mpombye. Sasa Claude ababazwa n'iki? Ababazwa n'iki? Claude ikimubabaje n'iki? Yes. kumva ko Mutesi yatapfakaye kandi yabuze umukunzi akiyitirira umugabo uko yaseguye umugabo kandi atari byo. ibyo nibyo bimuhoza muri social media. ejo yazakundana n'undi bagatangira kumubarira abagabo na Rusagara arimo kandi Rusagara batigeze baryamana nk'umugore n'umugabo. Noneho yego Claude, yego imijinya numvishe, uburakari numvishe kuri uyu musore, nimba ari umusore cyangwa umugabo? N'umugabo. Thank you so much. Ntago uba ufite ubwoba ko hari ukuntu yaguhemukiye kuko yababaye cyane arimo kubaza Claude mbabarira urashaka iki muri famiye yanjye? Yes. Bagiti Ndakumva papa. baca umugani mu Kinyarwanda ngo sindya akaba yariya kandi akabigira akabizi karya imbogo ubugari bwaritse. Sindya akaba yagize gute? aba yariya kandi akabigira akabizi karya imbogo ubugari bwaritse. uyu munsi wa none ntabwo twakwigisha urubyiruko rw'u Rwanda n'abagore n'abagabo ngo bajye bafata abagore ngo babakoye ngo basabye irembo ngo bashyingiwe. icyo gihe twaba dutanze umuco mubi wa gikristo ndetse twaba turimo turanadindiza twangisha n'abaturage bashyingirwa leta y'u Rwanda. kuko icyo nicyo kikubabaza. leta y'u Rwanda ishishikariza abantu bose babana batarasezeranye byemewe n'amategeko kujya kwiyandikisha no gusezerana. ariko iyo umuntu yihandagaje akavuga ngo yapfakaye ntabwo ari kwiyandagaza. baza uve bagiti nakababaro. baza uve nakababaro. Very good. Yes. urakoze cyane ku nkosora. ariko noneho twese ntawe udakosa ntawe ururimi rudakata ngo runyerere twese bitubaho. wabyumva neza. ariko ni izihe nyungu yewe umugore umwe Kampala yarampamagaye ati ubu nanjye nshyireho ikiriyo hano Kampala ko nakundanye na nyakwigendera Rusagara imyaka irenga 5-6. wabyumvise neza? Oya. Batega amatwi banze wumvise. Ehe. Kabeza hafi ya Hutura hari umudamu wakundanye na Rusagara. Ehe. aribwo yahise aca amatana na Mutesi. Ehe. ariko ntabwo amazina yemeye kuyavuga. yarananyandikiye. Ntago nshaka ayo mazina. yarananyandikiye. aravuga ati mushumba ndagusabye uri umukozi w'Imana urabizi ko nakundanye nawe koko ariko ndagusabye nanjye n'ukuri ubutabera nanjye n'ukuri ubusabe bwe narabwubahirije. na Mutesi aramuzi. So nyakwigendera inshuti ya Mutesi. nyakwigendera yabatendekaga. oya si ugutendeka. none byari bimeze gute? niyo nshaka kumenya. Ndi kwibariza. twese nanjye njya guhitamo harabona avuganaga nabo mbabwira ko nzabana nabo. ariko imico ikagenda ireba nk'initegereza iyo umuntu akirambagiza 2, 3, 4, 5 n'icumi waganira nabo. ariko amahitamo yaza ugahitamo umuntu umwe gusa. Mili hari ikintu cyamukoze ku mutima arashaka kubaza. Mili
ntabwo byoroshye ahangaha ariko mugire munande kure rero ndabona Ndashaka kukurekura mu kanya mutangiye gato gusa cyane. n'ubwiramo ukuntu cyane gato kabisa mu kanya nibwo twari turi kuvuga iri tara rya nibwo twavuga kuri Pastor Mutesi Yego. ku kuntu wenda ejo bundi yahise akora ikiganiro byihuse cyane hari n'ababashije kwibaza ese ntabwo ari uburyo bwo kuvuga ngo nyabuna mwabantu mwe mwajyaga mumbona isosi iguyemo inshishi mureba dore ahangaha none najyaga mbivugira none ubu ngubu ibintu bihinduye isura akari bwo buryo yabashije ko yavuga kugira wenda na ba bantu bo hanze bamukunda n'abahe bamukunda babashe kuba bagira gute babasha kumumeneramo iki akantu k'agafu kandi ikindi kinono sasa icyo ni icya mbere icya kabiri ukuvuga ngo wenda ngo yaba yarishingiye tutabizi cyangwa bitazwi ndibuka mu kiganiro ari kuganira na Sabe yaramubwiye ati se Sabe yaramubwiye ati se ko nari igihe wari kuzaza hari ikiganiro kuzakora n'umuntu wite nibe Brian na Mutesi Sabe niko amubwiye arangije aramubwiye ati siko wari kuzaza Rusagara ari ahangaha ati nose ati gute ati ntabwo ari kuzagusa ati Sabe aramubwiye ati gute nari kuzaza ahangaha Rusagara atari hano ntaze kunsuza ati yaba aryamye ati kuzaba aryamye ati no yabyuka akaza kunsuza none gute yaba aryamye aho ngaho muri iyo nzu ya Mutesi nkande batarishingiye cyangwa bataranashyingira Bibiliya iravuga ngo uwera agumye yezwe uwanduye agumye yandure ijambo ry'Imana rikuri uwera agumye yere uwanduye agumye yandure kandi ikindi urukungu n'amasaka ni mubireke bikurane umusaruzi naza azamenya urukungu asobanukirwe n'ishaka icyo nababwira rero ni kimwe intege nke ntawe utazigira ariko noneho izina twitwa aho tuvugira aho batubonera uko twambaye ibyo dusubiza ubwabyo bitwereka abo turibo wabyumvise neza cyane izina twitwa abo turibo aho tuvugira ibyo tuvuga abo tubwira ibyo byose ubwabyo birereka abo turibo icyo nasaba ni kimwe YouTubers mudukurikirana abantu social media muyikurikirana mutureba mureke gushukwa n'abantu imvugo nziza karimi keza amagambo meza ibyo byonyine ubwabyo ntabwo byakujyana mu ijuru Mutesi noneho ijambo ku isimbi yes Pastor nago ugira ubwoba bw'uburakari bwa famiye ya Mutesi kuko mukanyo hamagawe n'umusaza we ararakaye byamubabaje banza wumve bagti uko ariko kose ntabwo afite mu mutima ntabwo yishimye bagti yes ntabwo ari jewe genda ntanga ibitekerezo nk'uko abandi babitanga niba arakaye nabanza arakazwe na Juste batumye muri social media kubavugira yuko Mutesi afite umwana yabyaranye na Rusagara icyo si kimwe bishobora kuba ari yes cyangwa no ariko ibyo ngibyo ntabwo bishobora maybe ntabwo byabarakaje ariko ibyawe banza wumve uzi ikibazo gikomeye ahantu kiri ikintu cyitwa gutangaza ibihuha ni icyaha gihanwa kiri muri code penal ariko ikintu cyitwa ngo isebanya kirazira gusebya nta gusebanya guhari iyo uvuga ibyo umuntu yivugiye Mutesi yavugiye ku isimbi ngo Sabe hari icyumba ntashobora kubwira umuntu wari wese n'umugabo nashatse ntabwo nakimubwira icyo cyumba harya ubwo cyaba cyitwa ikihe ku muntu wari uri mu rukundo n'umufiyasi hari indi jambo yivugiye Mutesi ku isimbi aravuga ngo Sabe icyo gihe Sabe yari yamusuye mu miduha Sabe nzarinda njya mu nda y'isi ngikunda papa w'abana banjye wabyumvise ntibagiwe wabyumvise neza iryo jambo harya ubwo uribwiye umugabo urivugiye kuri social media useguye umugabo utari papa w'abana bawe harya ubwo icyo gihe abana bumva ko wa mugabo bakabaye bita dadi ari mu rugo bumvise ko hari papa wabo utaba muri urwo rugo hari ubwo babana bitande uwo mugabo w'urwo rugo urakoze cyane uriya mu papa hari ukuntu
wamubajije arya yakubajije cyangwa ubajije ngo bimeze gute kubera iki ibingibi ahita akubwira ngo bagiti ibindi tubyihorere ibindi tubyihorere ibyo twavuganye nawe ahubwo icyo nababwira ni kimwe social media Mutesi yigeze avuga ijambo aravuga ngo iyo wisobanuye urisobanya ibyo ni ijambo erega muri ibyo tuvuga tuba tuzana bya niyo mpamvu naje muri social media ndavuga nti ururimi rwanyereye ni mumbabarire wabyumvise bagiti nilikuja nikapiga magoti kabisa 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 nikasema ulimi umetereza samahani sana rwanyereye mumbabarire nabasabye imbabazi ntibambabariye se kubera iki urabyumva neza rero Mutesi nawe yaravuze ngo iyo wisobanuye urisobanya ureze umuntu muri ribu cyangwa ukamusobanura mu bandi bantu bibike mu mutima wawe reka gusobanurira umuntu kuko ntusobanura umuntu agahamagara Claude cyangwa agahamagara bagiti nyuma yaho uri bwisobanye ibyo rero ibyo twivugiye abantu nibasubira mu buhamya bwanjye navuze bakabukoraho komanteri umuhamya navuze ese pastor ikintu ushinja pastor Mutesi yego nuko yakwimye ikiganiro akajya kugitanga kwa Sabe ngo nicyo kibazo mufitanye kuko umusaza numvishe amagambo yavuze icyagena gusanze kuri telefone musaza we twari tuhagaze turi abagabo harimo pare w'umugabo wa kabiri wa Mutesi wabyumvise twari duhagaranye na pare w'umugabo wa kabiri wa Mutesi n'umupasiteri witwa François atuye Nyamirambo na Ezekiel wa Kiranuka TV twari duhagaranye tuvuga ku kiganiro Mutesi yatambukije ku Isimbi TV turavuga tuti ntibyari bikwiye ko kiriya kiganiro gikorwa mu gihe nk'iki mu bihe bisa gutya umusaza waravuga ngo ariko ubundi Sabe we yahamagawe nande yaje gute ngo kuki nta musanze hano ko umusaza we ari nde yitwa Wemba Claude uyu ngo nasanze mu kanya muri kuvuga numvise ko ndamubwiye ko ni bana nabi ngo iyo mbivuga byo byari binantwaye iki wabyumvise neza ndi kubyumva ngo kuba ngo ubundi si yo vuga ko Sabe yaje ngo si ubundi yo vuga ko Sabe ngo atari kuza hano ngo ubundi byo byari kuntwara iki ngo bintwaye iki bivuze iki rero Sabe ntabwo yihamagaye baramuhama abantu babeshyera Sabe ngo yasabye ikiganiro ntacyo yasabye ahubwo yarahamagawe kandi urumva pongitweri ni pongitweri ikibazo kuba cyatanzwe kwa Sabe we hari ukuntu byakubabaje Claude nta kintu na kimwe jewe icyambabaza ni uburyo situation umuntu yabura umugabo wiwe uwo yita umugabo we ya aseguye yapfakaye akabona ubushobozi bwicara kuri kamera ngo nta nugo wafungura imishumi y'inkweto za Pastor Mutesi ariko hari igihe nayifunguye ako kantu kavuzwe cyangwa ni wowe ifunguye ni wowe ifunguye cyangwa ni wowe ifunguye imiki ngo uko wavuga uko ariko kose icyo ibyo wakora byose nta nugo wafungura imishumi mbo hari imishumi y'uburyarya ntashobora kuri social media birashoboka cyakoze urumva imishumi yo kubindyarya sinayifungura ngo nyishobore ariko imishumi yo kugira ukuri yo nayishobora imishumi y'uburyarya sinyishoboye so ya Mutesi ntabwo wayifungura imiki imishumi ndi kuvuga amagambo numvishe bari kubwiye ku telefone bagiti imishumi ni myinshi ngo nta nubwo wafungura wumvise bagiti imishumi ni myinshi naravuze ngo nimba je navuze ijambo rimwe ndavuga ngo niba Mutesi atari abafana afite akaba afite abakunzi nibahagararane na Mutesi abakunzi be bareke guhagarara muri komanteri zipfuye bahagararane na Mutesi mu bifatika murakoze cyane icyo kintu cyabayeho kuko ntago byari kugenda kurira ngo ahamagare nta kintu ahamagariye kashise no kwerekana ko nyine bisose yagwemo incisha ikindi cyaka wowe bifata ko yasabaga kashi kuko wavuze kashi ariko kashi zaravuzwe havuzwe irimbi muri Amerika ibihumbi hagati y'ibihumbi 40 na 50 wabyumvise muri icyo kiganiro iyo umuntu avuze gutyo yagize ibyago uba wumva kibagti nuko yabaye
arongera asobanura ko uwajyaga amuvuza hari group iri gutanga amafaranga muri Amerika. Iyo ngiyo irahari Ehe. cyane rwose. Niyo ngiyo uri kuvuga? Oya, ngiyo niyo muri Amerika ntabwo ariyo mu Rwanda kwa Mutesi. Ahubwo iyo umuntu apfushije uwiwe abuze uwiwe abafite inshuti n'abavandimwe bakamushyigikira cyane cyane umugabo cyangwa umukunzi we mwishingurwa. Ubwo reka dutegereze feedback izaturuka muri Amerika mu gikorwa kizaba cyaturutse ku mukunzi we wo mu Rwanda. Okay, tujya gusoza. Saba imbabazi aka kanya famiye ya Mutesi maze ubareke amahoro. Bagira amahoro y'Imana. Turabakunda. Izo ni imbabazi please mumve imbabazi za Claude. Bagiti. Bye. Saba imbabazi. Ariko waretse gusakuriza abantu bari mu hepfo ngo. Banza usaba imbabazi. Ufite ikibazo mu mutwe. Bagiti. Konzi ko wize ufite burafungutse mu mutwe cyangwa? Ndi muzima Claude. Niba uri muzima rero bye. Saba imbabazi. Bakore subscribe. Okay, banza usaba imbabazi. Ikaze TV Rwanda. Banza usaba imbabazi. Ikaze TV Rwanda mukore subscribe. Subscribe TV mukore subscribe. DCTV Rwanda. Subscribe. DCTV Rwanda mukore subscribe, mukore like na comment. Umva Claude, subscribe. Hallelujah. Barazikora bakazihorera. Hanyuma bagiti tumuza ari muzima nabo tumuza ari umurwayi wo mu mutwe. Imana ibaho umugisha bye. No! Nako turasoze ikiganiro Claude, banza usaba imbabazi. Maze banza usaba imbabazi Claude. Kamera yawe maze nayikuyeho. Umva, mikoro yawe nayikuyeho bagiti. Umva hano. Nitwe tuyoboye ikiganiro. Banza usaba imbabazi. Nguhera ukuri muzima ntabwo nkuze umurwayi wo mu mutwe. Claude yanze gusaba imbabazi ariko murakoze cyane bari gukurikira Big Town TV na arya yitwa Ikaze TV Rwanda na DCTV Rwanda tubakoze cyane. Hanyuma abantu imbabazi zisabwe. Bagiti muza ari muzima simuza arwaye mu mutwe yabuze burundu. Kubera ko namusabye gusaba imbabazi ngo ndwaye mu mutwe noneho. Asaba imbabazi Inde. Pastor Mutesi. Ni imbabazi saba. Bagiti. Ko nkuzi udafite ubumuga bwo mu mutwe wabugize ariko ari ikintu nshaka kumbwiraho gato pastor. Uzi story ya Yesu ahura n'umusamariyakazi yamubwiye ngo iki? Yesu ahura n'umusamariyakazi yamubwiye ngo wari ufite abagabo batanu n'uwo wararanyirije urusu wawe. Hanyuma Yesu aramubwira umusamariya aramubwira ati uvuze ukuri. Saba imbabazi. Noneho rero saba imbabazi Claude, saba umva muvuge Claude. Umusamariyakazi. Claude